nahemukiye n'ubu ngubu ndacyavuga nk'ibyo ushaka bibe. Bene data dusangiye kwizera n'abandi bashyitsi mwese mumaze gushika kuri uru rubuga, sinzi ko turi kumvikana. Ndabasuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Sinzi ko turi kumvikana. Ni umunezero udasanzwe kuba twongeye kubona uyu mugoroba udutangurira umunsi ugira kane w'isabato, muri gahunda nziza yo guteranira kuri iyi platform kugira ngo dusangire amajambo y'Imana. Izina ryayo rihabwe icyubahiro. Dushimiye Imana iyo yatuzigamye uyu munsi wose mu mirimo twiriwemo ndetse no mu bindi bitandukanye, tukaba twongeye kubonana turi bazima. N'icyo nicyo gushimira Imana, izina ryayo nishimwe hejuru. Reka rero imbere y'uko dutangura tubanze duhe ikaze abashyitsi bamaze kwitabira kuri izi mbuga za Zoom ndetse no kuri Facebook. Abo nabo tubabwire tuti turabakunda mu mwami wacu Yesu Kristo, kandi tubahaye ikaze aho muri mu migabane yose y'isi. Reka n'abasangwa tumenyereye guhurira aha hantu twese tube kumwe muri Yesu Kristo. Reka tubasabe kandi imbabazi kubera ubuhinga ntabwo busezerana. Mwabonye ko tumaze gucererwa iminota ishika 9. Reka dusabe host adushire ko indirimbo ya 266, hama ndaza guca senga kugira ngo dushobore ikaze umubwiriza wacu are muco. Imana ikomeze kuduhezagirira hamwe mu izina rya Yesu. Host adushiremo indirimbo ya 266.
reka dusenga Imana. Data mwiza uri mu ijuru hatekerwa n'inkozi z'ibibi, abana bawe twongeye gukorana uyu mugoroba mwiza w'umunsi wa kane. Data wa twese kugira ngo kwiga amajambo yawe, izina ryawe ry'imbabazi nishizwe hejuru. Data wa twese tubanze kwigaya ku bicumuro byacu. Data wa twese ngo wongere kutugirira imbabazi n'ikigongwe. Data wa twese wongere kutweza. Data wa twese wirengagize ububi bwacu, ariko amaraso yawe abe ariyongera kutugaragara ko Data mwiza uzobukoze. Nuko urashoboye byose, tukweretse umubwiriza agomba guhagarara imbere y'ubwoko bwawe kugira ngo abibe imbuto nziza. Ni wewe washatse, niwe waduteguriye ko mu gihe nk'iki tuzoba turiko turiga twibukanya iby'abakuru 24. Data mwiza n'urutahuze aya majambo mu buryo bwimbitse, maze Data wa twese dukire n'indwara y'icyaha. Nuko tuguheje umubwiriza wacu ngo umufashe agare mu mbaraga zawe, maze ibyaza gukora byose abikoreshwe nawe. Umwanya wose tuzakumara ngaha hantu, ndetse tukweretse na network kugira ngo nazo Data wa twese ngo uzifatire, kugira ngo gahunda yacu igende neza muri byose na hose. Niturangiza turabigushimira ni izina ryiza rya Yesu Kristo. Ese ashimwe. Bahaye ikaze muri aya materaniro tumazemo iminsi, kandi tumaze igihe kirekire tuganira ku ijambo ry'Imana. Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Dushime Imana nubwo dutangiye dutinze cyane, tumaze kurenza iminota 16 ku gihe twari twihaye. Murumva yuko iminota tugiye kwihuta cyane kuko dutangiye dutinze, igihe cyatujyanye. Imana yabanye natwe mu byisho byatambutse. Ku bantu bashyashya ndabizi yuko dufite abantu bajoininze uyu munsi batigeze biga icyigisho twabanje n'icyigisho twize ejo. Munyemerere ngo iminota mike cyane kugira ngo ahereze incamake yacyo, kuko kucyumva no gusobanukirwa aho twafungiye ejo biraza gutuma musobanukirwa aho tugiye kwinjira uyu munsi. Kandi mbona no gutanga itangazo ku muntu wese tugiye kwigana kino cyigisho, ndamurarika kuko imbabazi z'Imana ngo uzatanga umwanya, ushaka umwanya wo kuzakurikira ibindi byigisho, bitewe nuko uyu munsi musobanukirwa kino cyigisho ushobora gutaha uri excited, wishimye, wumva yuko usobanukiwe bakuru 24. Ariko ndagira nkubwize ukuri yuko urabutwaye umugabane umwe mu migabane 3 ikomeye y'ibyo ugomba gusobanukirwa. Mu yandi magambo ujyanye 1/3 cy'ibyo wagomba kumenya. Ibyo uri bumenye ni ukuri, ariko hari ukundi gukomeye kuri mu byigisho biri imbere. Nagusaba kugira ngo umuntu wese tujye kwigana kino cyigisho yihangane, ibyigisho bisigaye imbere ntazigere ajyana kimwe aburamo. N'umuntu uri kumva kino cyigisho wenda agikurikiye cyarabaye recorded, cyarafashwe, ugerageze uzashakisha ibindi byigisho bikurikiye iki ngiki, bitewe nuko ushobora kuza gutwara umugabane umwe bityo ugahomba ibindi bikurikira. Ku bantu rero tutabanye ibyisho byatambutse no kuba twabanye bashoboka baribagiwe, tumaze igihe twiga ibyigisho byitwa abakuru 24. Ku munsi wa mbere twatangire kuri Adamu. Imana irema Adamu, tubona ukuntu yahawe ubutware akabugurisha kuri Satani yamara kugabana ubutware bwa Adamu. Ijambo ry'Imana ritubwira neza yuko Satani yaje kwigamba ku Mana abwira Yesu yuko ari wagabanye ubwo butware. Somo turareza kurigarukaho kuko tuzarikoresha kenshi. Twabonye yuko Yesu, Imana mu rukundo rwayo yaravuze ngo ariko nta kuntu umuntu yabura ubutware, ngomba ko bishoboka byose kugira ngo umuntu abone ubutware. Bityo Imana ikoresha principe twabonye mu Mubare 25 ivuga yuko mu gihe umuntu yagurishije ubutware cyangwa se yagurishije umurage we, kugira ngo umurage usubizwe bisaba yuko mwene wabo wa bugufi aza kumucungura. Twasanze yuko byaba abamarayika, yaba ibindi bizima byo mu ijuru cyangwa se byo mu nda y'isi, nta wundi n'umwe ashobora gucungura umuntu, bitewe ko nta n'umwe wari mwene wacu wa bugufi, yewe n'Imana ubwayo, yewe na Yesu na Mwuka Wera, nta n'umwe wari mwene wacu wa bugufi. Yesu yakoze ikintu gikomeye, yemera kujya mu nda ya Mariya, yambika umubiri, akivanamo umubiri kugira ngo yihinduke mwene wacu wa bugufi, bityo abashe kuducungura.
yuzuza ibintu bibiri twasabwaga. Kimwe cyitwa kumvira amategeko yambaye umubiri, icyo tucyananiwe Adamu, natwe twese kiratunanira. Icya kabiri kudupfira urupfu twagombaga gupfa bitewe n'uko twishe amategeko y'Imana, urupfu rw'iteka ryose Yesu aradupfira. Niyo mpamvu kubakiriye Yesu ntabwo bazapfa by'iteka ryose. Ku bantu batakiriye Yesu bazipfira urupfu rw'iteka ryose kandi bazanywa ku byago birindwi by'imperuka. Ibyo twarabisomye mu bitabo twifuzwe byose, no mu ntambara ikomeye tubona yuko Yesu yadusogongereye, yanyweye ku gikombe cy'ibyago birindwi by'imperuka, nk'uko twabibonye ubwo Petero yashakaga kubuza Yesu ngo ye kunywa kuri icyo gikombe. Icyo cyari mu cyigisho cya mbere twabonye yuko Yesu yatsinze imitego Satani yamutegaga yose. Yakoresha uburyo bune kugira ngo atsinde Yesu, atume Yesu atagera kuri iyo ntego. Yesu ubwo buryo bwose bune abasha kubusimbuka. Imana ishimwe, Yesu agera kuri misiyo y'icyamuzanye, inama y'agakiza igerwaho. Yesu aratwitangira ku musaraba kandi Yesu arazuka. Mu cyigisho cy'ejo hashize twabonye yuko Yesu ubwo yapfaga mu cyigisho cya mbere hari iminyago y'abantu bapfuye bazutse. Bamaze kuzuka Yesu, twasoje icyigisho cya mbere tubona yuko yatsinze urupfu, arazuka, amaze kuzuka avuga ngo ngiye kuzuka n'ubugingo, unyizera naho yaba arapfuye azongera abeho. Icyigisho cy'ejo twabonye ko Yesu noneho amaze kuzuka yagiye mu ijuru. Ariko se Yesu ajya mu ijuru yasanze bande mu ijuru? Ni naho tugiye gusubukura iki cyigisho cyacu, ko twabonye ko Yesu ajya mu ijuru yahasanze abantu bane, cyangwa se yasanze Imana Data na Mwuka Wera, ahasanga abakuru 24, ahasanga ibizima cyangwa se abaserafi, nk'uko twabibonye duhuza ibyashushe cya 4 na Yesaya igice cya 6. Twabonye ko Yesu ajya mu ijuru, asubiye mu ijuru, avuye mu isi, yazamukanye na ba bantu bari bamaze kuzuka. Ubwo bazamukanaga basanganiwe n'abamarayika bari baje kwakira Yesu. Mu ijuru nta bamarayika wari uriyo. Ibyo twabibonye duhuza ibyashushe igice cya 4 n'igice cya 5. Dusanga yuko Yesu yamurikiye Imana Data wa twese abamarayika, yamurikiye Imana Data wa twese ibizima na Mwuka Wera, ndetse n'abakuru 24 niwe yasanze mu ijuru. Abamarayika bazamukanye na Yesu ntabari bari mu ijuru, abacungwe bazamukanye na Yesu nabo ntago bari mu ijuru. Ibyo byatumye rero dukuraho urujijo ruvuga ngo abakuru 24 ntabwo ari ba bantu bazukanye na Yesu, ko twize neza ibyahishuwe ejo igice cya 4 twasanze ko Yesu azamukana abacunguwe deja yasanze mu rukiko rwo mu ijuru, mu nama cyangwa se mu birori byari byabereye mu ijuru, abakuru 24 bari basanzwe bariyo. Murabyibuka abantu twiganye ejo, urwo rujijo twarukuyeho. Ndamya nashidikanye yuko mu bantu twiganye ejo nta muntu n'umwe ukiri gutekereza ko ba bantu bazukanye na Yesu ari abakuru 24. Tugiye gukomereza aho ngaho rero ibyabereye mu ijuru, kubera yuko ntabwo abantu benshi basobanukiwe, cyangwa se n'uyu munsi, kuko n'ejo hari ababimbajije batari gusobanukirwa neza. None se abakuru 24 n'abantu bazutse bakagenda mu ijuru, ko ntasobanukiwe neza abantu batandukaniye. Tugiye kwiga noneho uyu munsi identity y'abakuru 24. Ni ibiki biranga abakuru 24? Ni ibiki biranga abakuru 24? Reka nongere mbabwire, uyu munsi tugiye gusobanukirwa muntu, nanjye ndacyari umusore, muntu ufite gahunda yo gushaka, muntu wifuza kubyara umwana mwiza, muntu wabyaye umwana mwiza. Yego mama Queen, Yesu yasanze y'abakuru 24. Ubwo ahari banze ejo utarakurikiye, cyangwa se ubuze gushaka icyigisho twize ejo hashize, Yesu yasanze abakuru 24. Yesu yagiye mu ijuru, twabisomye mu gitabo cyitwa Uwifuzwe byose, ku cyisho cya nyuma kivuga ngo kwa Data ari nawe so. Ayo magambo ndazakongera kuyabasomera muhumure, ko ndabizi neza ko ari abantu batakurikiye, ndetse n'abantu ejo turi kwiga byateye urujijomo gatoya, baranyandikiye inbox, turaza kongera tubisubiremo. Uyu niyo mpamvu uyu munsi tugiye kwiga identity y'abakuru 24, muraza kubisobanukirwa biruseho. Muntu ushaka gushaka, nk'uko ndi umusore, muntu wabyaye ufite abana, ndagira nkumenyeshe ngo ukurikire neza kino cyigisho, kuko nanditse kuri Facebook ndi gutumira abantu yuko turaza kumenya ngo ngewe n'abakuru 24 duhuriye. Ukurikire neza impamvu y'ukubaho kwawe. Uyu munsi turaza gushimira Imana ngo Mana warakoze kuturema. Uyu munsi ndabizi neza ko hari abantu benshi Imana ufatisha icyemezo cyo kuvuga ngo Mana ndagushimira ko wangize umuntu. Abantu benshi bajya binubira kuba twaragizwe abantu, ariko ndabagarantisa ko, ndabizeza ko uyu munsi turaza gushima Imana tuti Mana warakoze kungira umuntu. Nawe muntu wabyaye uraza gutangira kumenya icyatumye Imana iguha umuntu ikakunyuzamo umuntu, kuko uwo muntu afite impamvu ikomeye cyane yo kubaho. Nawe muntu ushaka gushaka, ukaba uzi neza yuko inyuma yo gushaka kwawe Imana izaguha imbuto y'umwana,
ndagira ngo umenyeshe ko uraza gusobanukirwa impamvu ki ituma Imana itanga abana. Tujyane mu cyigisho rero, tujye kwiga ni ibiki biranga abakuru 24. Reka twongere twiragize Imana maze dusenge. Mana yacu turagushimiye cyane, izina ryawe ryiza, izina ryawe cyane rihabwa icyubahiro. Turagushimira cyane ko waduhaye Yesu Mana. Turagushima ko Yesu yaducunguye. Tugushimiye yuko azamuka mu ijuru. Hari abantu yazamukanye nk'iminyago yuko ari we ufite ubasha bwo kuzura abantu, kugira ngo nubwo twapfa mu isi dufane ibyiringiro by'uko Yesu wigeze azura ababari natwe azatuzura. Turakwinjize kugira ngo udusobanurire impamvu y'ukubaho kwacu. Icyisho tugiye kwiga turagusaba tukwinga cyane kugira ngo ufungure ibitekerezo byacu kugira dusobanukirwe. Mwuka wera abane natwe, udufashe kugira ngo dusobanukirwe ijambo ryawe. Reka buri muntu ahantu ari, turi mu bihugu bitandukanye, ibyiciro bikurikirwa n'abantu benshi batandukanye, buri muntu ndakwinjize kugira ngo umurinde bimuhuza muri kano kanya. Iminota tugiye kumara turagusabye kugira Mwuka wera ayituyoboreremo. Nsabye Imana Data mu izina rya Yesu, amen. Ntabwo twakwiga identite y'abakuru 24 tudahereye ku irema. Muribuka neza yuko ejo ku bantu twiganye twabonye yuko abamarayika n'ibizima Yesu ataragera mu ijuru bari barimo barasingiza Imana bashingiye ku irema. Murabyibuka mu byashu igice cya 9 kugeza ku 11. Ku bantu twiganye ejo twabonye ko abamarayika mu ijuru bari gusingiza Imana muri icyo gitaramo, kuko Yesu yari atarajya, n'abamarayika bose bari bakiri mu isi ndetse n'abacunguwe. Muri icyo gitaramo cyabereye mu ijuru muze kuhasoma mu byashu igice cya 9 kugeza ku 11. Ntabwo mfite umwanya wo kuhasoma, murabona ko twatangiye dutinze. Ijambo ry'Imana ejo ryatweretse ko Yesu mu ijuru abamarayika baririmbye bari kurimbira Imana, bayibwira yuko Imana niyo yaremye, niyo shingiro ryo kurema nibaho mu isi byose nibibeshaho. Ariko Yesu amaze kugera mu ijuru, mu byashu igice cya 5 twabonye neza yuko uhereye ku murongo wa 8 gukomeza kugeza ku 14, abamarayika, ibizima, abacunguwe bose no baririmbiye Yesu bavuga bati niwe wacunguye abantu. Ni ukuvuga ngo indirimbo noneho yo kuririmba mu ijuru Yesu yageze mu gitaramo yari ishingiye ku gucungurwa. Ubwo tujye kwiga identite y'abakuru 24, munyemere tujye muri yo igice cya 38. Turaza uyu munsi kuvuga mu buryo buri super fast. Ndabasaba kugira ngo umuntu wese, nkuko nababwiye twatangiye twarengeje iminota 16, buri muntu wese ahuguke cyane. Ufite umwana akaba yamurangaza, arebe uburyo akemura ikibazo cye. Ufite telefone agerageza ayifunge. Ufite ikintu cyose cyamurangaza, niba ari kurya ibyigisho ari kurya ihangane, wenda n'ibiryo babiretse, cyangwa se ni minota mike ntabwo dutinda. Ariko umuntu wese tugiye kwiga mu buryo buri super fast. Kandi ngire mbabwire, umuntu ugiye kwiga kino cyigisho yihangane ibyigisho biri imbere azabyege, kuko uri bugiye kino cyigisho nazakurikira ibitaha azaba asobanukiwe 1/3 cy'ibi byigisho tugiye kwiga. Yobu 38 umurongo wa 4 kugeza ku wa 7 yaranditse ngo igihe nashingaga imfatiro z'isi warihe. Muribuka neza yuko Yobu ari mu gihe cy'akababaro yinubiye Imana, agerageza rwose no kushaka kumvisha Imana yuko atagakwiye kuba ameze nk'uko ameze. Imana iza kumusubiza, ije gusubiza yo mu gice cya 38, imusubiza imwibutsa ibyiremera, amubwira ngo igihe nashingaga imfatiro z'isi Yobu warihe, niba uzi ubwenge bivuge. Umurongo wa 5, ninde washyizeho urugero rwayo, niba umuzi, cyangwa se ninde wayigeresheje umugozi, imfatiro zayo zashinzwe kuki, cyangwa se ninde washyizeho ibuye ryo kumfuruka. Igihe inyenyeri zo mu ijuru, aya magambo ari kuvugwa murumva atari kurenguriza ku gihe cyo kuremwa. Ni iby'ukuri koko aya magambo Imana yagiye kubaza Yobu imusubiza ku byo yibazaga, Imana yagiye kumusubiza n'ubundi ihereye ku irema. Niyo mpamvu umuntu wese ushaka kwiga Bibiliya akwiriye kwiga Bibiliya ahereye mu itangiriro, kuko itangiriro rifite ibisubizo by'ibibazo byinshi abantu babasha kwibaza, cyane yuko ibitabo bindi biri mu ijambo ry'Imana abantu babikoresha nabi. Ariko twize itangiriro neza, ibibazo byinshi abantu bafite byasubizwa. Reka turebe. Imana igiye gusubiza Yobu yaramubwiye ngo igihe nashingaga imfatiro z'isi warihe, aho ni mu cyumweru cy'irema. Niba uzi ubwenge bivuge, ninde washyizeho urugero rwayo, niba umuzi, cyangwa se ninde wayigeresheje umugozi, imfatiro zayo zashinzwe kuki, imfatiro z'isi, cyangwa se ninde washyizeho ibuye ryo kumfuruka. Igihe inyenyeri zo mu ruturuturu zaririmbiranaga, abana b'Imana bose bakarangura ijwi ry'ibyishimo, ni bande bari bahari igihe Imana yaremaga? Ni bande bari bahari? Mugerageze munsubize kugira ngo twihute, kuko ku murongo wa 7 batubwiye Imana irema, hari abandi bantu bari bahari. Abo bantu biswe bande? Well, mukurikire, kuko iyo hari ibisubizo munsubiza ngahita mbona ko tutajyanye pe, mwatakaye, mwasigaye. Ntabwo batubwiye Yesu, oya, muke mukurikira rwose ijambo ry'Imana. Tujye gusubiramo muri namwe mufate Bibiliya zanyu tujyane. Ntabwo ndi guprojecta, ndi gukoresha telefone. Mufate Bibiliya zanyu tujyane, nongere mbabwire, mwegereze igitabo cyitwa Uwifuzwe byose, mwegereze igitabo cyitwa Intambara ikomeye,
mwegeze igitabo cyitwa abakurambere n'abahanuzi, mwegeze igitabo cyitwa abahanuzi n'abami, kandi ku bantu bafite igitabo cyitwa inama z'Imana muri iyi minsi nacyo mukiyegereze. Ubwo mbarangiye ibitabo turi bukoreshe. Ku muntu udafite ibyo bitabo byose ntacyo bitwaye ibyo turi busome muri ibyo bitabo, n'ubundi turongera tubisome no muri Bibiliya. Umuntu wese rero yegereza ijambo ry'Imana, kuko ninsoma ahantu tutajyanye urasigara. Kandi ababwiye nongere mbisubiremo, umuntu usigara uyu munsi nta kintu na kimwe azigera yumva mu byigisho bindi bitatu biri imbere, mu byigisho bine biri imbere. Ndababwiza ukuri, ntabwo ndi kubatera ubwoba. Ariko umuntu uri bwumve iki ngiki, nk'uko wumvise ibyatambutse, Desha atangiye kuba excited. Abantu barabamagaye bambwira bati Imana ishimwe, I don't want to miss heaven. Hari abantu benshi bambwiye iryo jambo barihurizaho bati Imana ishimwe, ibi byigisho bibiri biradufashije, ntabwo ushaka kuzabura mu ijuru. Mbega umunezero wo mu ijuru. Abandi barambwiye bati mbega ukuntu nsobanukiwe iby'ukuntu Yesu yaducunguye, mbega ukuntu iby'inama y'agakiza biryoheye umutima wanjye, mbega ukuntu no mvutse ubwa kabiri. Abantu benshi bamwe feedback nziza. Ndabasabye kugira ngo n'ubundi Imana ikoreshe icyigisho, ntabwo ari njyewe wo gushimwa, ahubwo ni ibi byigisho. Imana ishimwe yo yateguye ibyigisho, kuko abantu mwese Imana igenda ikora ku mitima yacu mu buryo butandukanye. N'ubu ngubu ukufata ijambo ry'Imana, ufate Bibiliya ndakwinginze, ntujye kure y'ijambo ry'Imana, ntukurikire amagambo ndi kuvuga, ufate Bibiliya tubumbure ubumbure. Ngiye gusubiramo uko mbonye ko abantu bisubiza mwansubije bihabanye cyane n'ibyo twari tumaze gusoma mu ijambo ry'Imana. Turi muri Yobu 38:4 kugeza kwa 4 garanditsemo. Igihe Imana iri gusubiza Yobu, igihe ashigaye ifatiro z'isi warihe, aho ni mu itangiriro. Niba uzi ubwenge Yobu bivuge, ninde washyizeho urugero rwayo, niba umuzi, cyangwa se ninde wayigeresheje umugozi? Ifatiro zayo zashinzwe kuki, cyangwa se ninde washyizeho ibuye ryo kumfuruka? Ni ukuvuga Imana iri kubwira Yobu ibijyanye n'icyumweru kirema. Imana igiye guhita ivuga abandi bantu bari bahari, ariko bafite amazina bitwa yihariye. Abo bantu ni bande? 7. Igihe inyenyeri zo mu ruturuturu zaririmbanaga, ni ukuvuga ngo ubwo Imana yashingaga ifatiro z'isi, hari abantu bitwa inyenyeri zo mu ruturuturu bari bagenje gute? Bari bahari. Kandi abo bantu none irindi zina bitwa abana b'Imana bose bakarangura ijwi ry'ibyishimo. Nagize amahirwe yo kwiga muri kaminuza y'Abadventiste iri i Masoro Auka. Hari isomo batwigishije ryitwa Introduction to the Bible. Bavugamo ku bantu mwahize murabizi. Hari muri iryo somo batwigishije ibintu byitwa Hebrews parallelism. Mu myandikire ya Bibiliya hari ukuntu abantu imyandikire y'Igiheburayo, hari ukuntu Abaheburayo bajyaga bandika, bakandika kugira ngo bashimangire isomo, isomo rikurikiye, cyangwa se mu isomo rimwe bakandikamo phrase ebyiri zisobanurana. Donc ni ukuvuga ngo umugabane wa mbere w'isomo abantu bajya bakunda kwita ngo ni A, parti ya mbere. Ugasanga ibyanditswe kuri parti A bihwanye n'ibyanditswe kuri parti B. Parti B ikaba yaje gushimangira cyane ibyanditswe muri parti A. Ndagira babwire yuko aba bantu banditswe hano ku 7 ni itsinda rimwe. Bitwa amazina abiri, bitwa ngo inyenyeri zo mu ruturuturu zaririmbanaga. Ni ukuvuga ngo izina rya mbere bitwa inyenyeri zo mu ruturuturu, ariko kugira ngo barusheho kubashimangira none bitwa abana b'Imana bakarangurura. Kuririmba no kurangurura ni ikintu kimwe. Murumva ko igikorwa inyenyeri zo mu ruturuturu zakoraga ni nacyo gikorwa cyitwa cy'abana b'Imana bakoraga. Rero si amatsinda abiri yari ahari, ahubwo ni itsinda rimwe ryitwa amazina abiri. Muri iryo somo babyise synonymous parallelism. Ku bantu mwize muri Auka, wenda no mu zindi university simbizi barabyigisha, ariko nagize amahirwe yo kwiga iryo somo, byaramfashije cyane. Ku bantu mwize iyo parallelism murabyibuka, ndabizi neza kuko hano hari abari kuri no rubuga mbizi ko bahize, murabyibuka. Inyenyeri zo mu ruturuturu zaririmbaga, iyo ni parti A. Parti B, abana b'Imana bakarangura. Murumva igikorwa barimo barakora ni kimwe. Mene magambo ni itsinda ryitwa inyenyeri zo mu ruturuturu, kandi abo bikongera ikitwa iki? Abana b'Imana. Sofa kugeza ubu turi kumwe. Imana irema, mbere yuko Adamu aza mu isi ku munsi wa gatandatu, Imana imurema, mu cyumweru kirema Imana ubwo yaremaga, Yesu yari ahari, Mwuka Wera yari ahari, ariko tubonye n'itsinda ryari hari ryitwa abana b'Imana, kandi iryo tsinda rikongera ikitwa iki? Inyenyeri zo mu ruturuturu. None se muri Bibiliya inyenyeri ni bande? Muri Bibiliya inyenyeri ni bande? Muri Bibiliya abana b'Imana ni bande? Ubwo tugiye kureba kugira ngo duhere hano dusobanukirwe ngo aba bantu bari bahari ni bande? Abantu bari bahari ni bande? Kuki biswe aya mazina abiri? Ndongera mbasabe mwongere muyibuke ko turaza kuyasoma. Kuki bitwa abana b'Imana bakitwa n'inyenyeri zo mu ruturuturu? Muri Bibiliya ijambo ry'Imana riri kuvuga inyenyeri rishaka gushushanya abamarayika. Ibyo twabisoma mu gitabo cy'Ibyahishuwe igice cya 12 umurongo wa 3. Ubwo Satani yirukanwaga mu ijuru kubw'ibyaha yari amaze gukora, ijambo ry'Imana tubwira yuko ibya 12 umurongo wa 3 batubwira yuko Satani yamanuye umurizo we umurongo wa 3. Mujaboneka ikindi kimenyetso, mbona ikiyoka kinini gitukura gifite imitwe 7 n'amahembe 10, no ku mitwe yacyo gifite ibisingo 7. Bari kuvuga ko ari ikiyoka. Umurongo wa 4, umurizo wacyo kura 1/3 cy'inyenyeri zo kwijuru. Murakurikiye? Umurizo w'ikiyoka wajugunye 1/3 cy'inyenyeri zo kwijuru kijugunya mu isi.
ugeze ku murongo wa 9 bagiye gusobanura icyo cyoka ngo ninde n'izo nyenyeri n'izande ni bande, haranditse ngo cya cyoka kinini kiracibwa ari cyo nzoka keretse umwazi na Satani ariko ibyo bari mu isi nuko kijugunywa mu isi abamarayika bacyo bashukunyanwa nacyo. Ni ukuvuga ngo abamarayika inyenyeri mu buri Bibiliya zishushanya abandi. Munsubize tujyane. Inyenyeri zishushanya abandi sishushanya abamarayika. Reka twongere twibuke. Musomye muri Luka ubwo Yesu ijambo ry'Imana tubwira yuko Yesu avukira mu isi. Ni iki cyayoboye abanyabwenge kikabagezaho Yesu yavukiye? Ni iki? Ni inyenyeri. Kandi inyenyeri tuzi neza yuko bari abamarayika ariko bagaragara mu shusho y'iki y'inyenyeri. Ubwo inyenyeri zishushanya abamarayika. Mwasoma amasomo menshi muri Daniel 12 nabyo birabisobanura yuko inyenyeri zishushanya iki? Zishushanya abamarayika. None reka turebe mu ijambo ry'Imana kuko Bibiri tubwiye yuko dusubiye muri Yobu 38. Muri Yobu 38 batubwiye neza yuko ubwo Imana yaremaga inyenyeri zo mu ruturuturu arizo zitwa abana b'Imana bateye hejuru bararangura bararirimba. Bishaka kuvuga ngo hari itsinda ryitwa abamarayika ryari rihari ariko abamarayika badasanzwe. Abamarayika biswe abana b'iki? B'Imana. Aho hantu muhatinde cyane. Reka turebe rero mu gitabo cy'intambara ikomeye tumenye ngo ni bande bari bahari ubwo Imana ubwo hariya muri Yobu batubwiye ubwo Imana yaremaga. Intambara ikomeye nababwiye ngo turaza gusoma ibihamya byinshi cyane biri buze kudusobanura kugira ngo urushishyo ruveho, mbese kugeza ubwo ikigisho kiri budufashe urushishyo abantu bafite kandi bamara igihe kirekire ndetse abantu bigeze no kwigishwa by'igihe kirekire ruze kuvaho. Intambara ikomeye ntoya ikigisho cya 32 cyitwa imitego ya Satani ni kuri page ya 368. Intambara ikomeye igitabo ndakibakundishije muzakigure kutagifite n'ugifite azajya gisoma. Intambara ikomeye ntoya page 368 ikigisho cya 32 kivuga imitego ya Satani yanditse. Ibyanditswe byera bivuga ko igihe kimwe ubwo abamarayika b'Imana bari baje gushengerera uhoraho, mukurikire kuko no tugiye kwinjira, ubwo abamarayika b'Imana ibyanditswe byera bivuga ko igihe kimwe ubwo abamarayika b'Imana bari baje gushengerera uhoraho, Satani nawe ajyana nabo. Icyari kimuzanye ntabwo kwari gupfukamira umwami uhoraho, ahubwo yarazanywe no kuzuza imigambi ye y'uburyarya mu bakiranutsi. Na n'ubu baracyafite uwo mugambi mu kwivanga mu materaniro y'abubaha Imana. Ubwo batuganishije hehe? Batuganishije mu cye gitabo. Batuganishije mu gitabo cya Yobu. Yobu agiye kugeragezwa na Satani. Ubwo abana b'Imana bari baje gushengerera Imana. Ariko muri abitwa abana b'Imana. Ariko murumva ko Ellen White mu ntambara ikomeye ntago abise abana b'Imana, ahubwo abise abamarayika. None se Ellen White yabaranyuranyije n'icyo Bibiri ivuga nk'uko abantu benshi bajya bakunda gushinja Ellen White. Nyuma y'iki cyigisho ikindi kintu cyiza cyane muri buze gutungurwa nuko turi buze gukuraho urujijo rw'ikintu cyose cyatuma umuntu yumva yuko Madame White yigize anyuranya na Bibiri. Ngiye kongera gusoma aya magambo mu ntambara ikomeye. Ibyanditswe byaravuga ko igihe kimwe abamarayika b'Imana bari baje gushengera uhoraho, Satani nawe ajyana nabo. Murumva ko Madame White akoshe abana b'Imana, akoshe abamarayika. Ariko muri Bibiliya bitwa abana b'Imana cyangwa se inyenyeri zo mu ruturuturu. Reka tujye muri Bibiliya. Tujye mu itangiriro nako mu kuva muri Yobu igice cya mbere turebe abagiye gushengerera Imana ni bande. Yobu igice cya mbere nababwiye ngo uyu munsi turiga mu buryo buri super fast. Turaza kwihuta cyane kuko ntabwo turi bugire umwanya wo gutinda bitewe nuko twatangiye dutinda. Yobu igice cya mbere 6. Satani yahinyuza ubukiranutsi bwa Yobu. Mukurikire nongere mbasabe. Ndabizi ko turi kwiga abakuru 24 kandi turimo turakora fondation twamaze kuyubaka. Uyu munsi tugiye kumenya identite yabo, none turaje tumenye ngo jewe mpuriye n'abakuru 24. Umunsi umwe mukurikire Yobu 1:6. Umunsi umwe abana b'Imana baje bashengerera Uwiteka kandi Satani nawe yasanye nabo. Mu ntambara ikomeye twasomye ngo iki? Umunsi umwe abamarayika b'Imana baje bashengerera Uwiteka kandi Satani agenza gute? Azana nabo. Satani cyari kimuzanye si ugupfukamira umwami w'ishobora byose, ahubwo Satani yaraje aje kurogoya umugambi w'Imana nk'uko n'uyu munsi ajya kurogoya amateraniro y'abera. Niko twanditse mu ntambara ikomeye byose 32. Umunsi umwe muri Bibiliya noneho 1:6. Umunsi umwe abana b'Imana baje bashengerera Uwiteka. Deja ubu ngubu tumaze gusobanukirwa ikintu gikomeye. Abana b'Imana ni nabo bitwa abamarayika b'Imana, nabo bitwa inyenyeri z'Imana. Kuko muri Yobu 38 batubwiye yuko inyenyeri zatejuru zirarangura arizo zitwa abana b'Imana. Kandi inyenyeri muri Bibiliya ibyashu 12 batubwiye ko inyenyeri zishwanye iki? Abamarayika. Madame White ahanditse abana b'Imana n'ubundi yahise inyenyeri, yahise abana b'Imana. Muri Bibiliya biswe abana b'Imana, Ellen White abise abamarayika b'Imana,
kandi nanone muri Bibiliya bitwa inyenyeri. Ni ukuvuga ngo ni synonyme, ni icyungo, ntabwo ari ukunyuranya, ahubwo ni icyungo. Turaza kubisobanukirwa neza cyane, ndabibahamiriza. Muri Bibiliya rero iri somo riratubwira ngo umunsi umwe abana b'Imana baje bashengera Uwiteka, kana Satani yazanye nabo. Uwiteka abaza Satani ati uturutse he? Nuko Satani asubiza Uwiteka ati mvuye gutambagira isi no kuyizireramo. Ngiye kubabaza ikibazo kimwe, ahari isomo ndabizi ko abantu bigeze barisoma inshuro zirenze imwe, ariko hari ikintu tutigeze dusobanukirwamo tugiye gusobanukirwa. Aba bamarayika b'Imana, niba abana b'Imana ari abamarayika b'Imana, niba abana b'Imana ari inyenyeri z'Imana, aba bamarayika b'Imana kube ari nayo mpamvu nabwiye ngo ni itsinda ridasanzwe. Bibiliya itubwiye ko basanzwe baba mu ijuru cyangwa bafite ahandi hantu baba, kuko Bibiliya yavuze ngo baje bashengera Uwiteka. Ni ukuvuga ngo bafite ahantu bari bavuye maze baza mu ijuru gushengera Uwiteka. Ikintu mwakibonye? Kanongere gisubiremo kujya mu kivumbure, dusubiremo neza gato. Yobu 1:6. Umunsi umwe, ni ukuvuga ngo ntabwo ari buri gihe, hari umunsi biri occasionnel. Umunsi umwe abana b'Imana cyangwa se umunsi umwe aba bamarayika, aba bitwa inyenyeri, baje bafite ahantu baturutse maze baza gukora igikorwa cyitwa gushengera Uwiteka. Satani nawe aza avuye mu isi, kuko biratubwiye ngo Imana yabaje ati uturutse he? Aravuga ngo mvuye mu isi. Bivuga ngo n'abandi bamarayika bafite ahandi hantu barogeje gute bari baturutse. Murakurikiye? Eje ndabona atangiye kubibona. Bari bavuye aho bari bavuye turaje tuhabone, bari bavuye mu yandi masatara 10. Turaje tubirebe. Kandi ntabwo baba mu ijuru, baza biri occasionnel, baza rimwe na rimwe. Biri tuge ngo baje umunsi umwe. Reka turebe ikindi gikorwa cyabaye, tujye mu n'ubundi muri yo bicita 2 turabona uko byagenze. Aranditse ngo undi munsi, murebe neza, itangiriro 1:6 batubwiye ko baje umunsi umwe, ariko itangiriro 2:1 handitse ngo undi munsi. Ni ukuvuga ngo nanone hari ikindi gihe cyabaye, biba ngombwa yuko batumwaho, biba ngombwa yuko bahamagarwa maze bagenza gute baraza. Undi munsi abana b'Imana baje bashengereye Uwiteka, na Satani nawe ashengeranye nabo ku Uwiteka. Uwiteka aba Satani ati uturutse? Satani asubiza Uwiteka ati mvuye gutambagira isi no kuyizereramo. Kuki iteka ryose Satani azaturutse mu isi? Kuki iteka ryose abandi bamarayika, abandi bana b'Imana baza bafite ahandi hantu baturutse? Niba Satani azaturutse mu isi, birumvikana neza yuko abandi bana b'Imana cyangwa se abamarayika badasanzwe cyangwa ibyo biremwa bidasanzwe ko tubize kwibona, baza baturutse ahandi hantu hatari mu ijuru aho Imana n'abamarayika na Yesu bicaye, ahubwo baza baturutse ahandi hantu ariho yitwa mu masatara acumuye. Kino kintu muracyumvise mbere ko dukomeza? Biswe abana b'Imana, kandi abana b'Imana biswe abamarayika. Twayibonye uburyo bitwa inyenyeri, kandi inyenyeri zikitwa abamarayika, kandi inyenyeri nibo bitwa abana b'Imana. Tubonye yuko bafite ahandi hantu baba, kandi ahantu baba Imana ijya batumaho bakaza rimwe na rimwe. Ntabwo bahora mu ijuru, ntabwo bahora bicaye mu ijuru, bahora aho hantu baba, ahubwo baza mu ijuru biri occasionnel. Baza mu ijuru Imana yabatumyeho, baza mu ijuru hari ikintu kidasanzwe cyabaye. Nababwiye ngo nimukurikira intambwe ku intambwe mutarangaye, turaza gusobanukirwa ibintu byinshi cyane tujye dusobanukirwa. Mukurikire. Satani yazaga ahagarariye isi, mu nama ibera mu ijuru. Ariko mbere yuko nkomeza, abantu benshi bashobora kuvuga bati niba bitwa abana b'Imana se, kuki mu itangiriro 6 tubwire ko abana b'Imana babyaranye n'abana b'abantu? Ubwo aba bamarayika, abantu baba mu masatara acumuye, baje mu isi babyarana n'abantu, nk'uko abantu benshi bajya byigisha mu bitabo byinshi by'abayehova bajya bakunda gukoresha iyo mvugo. Ariko ndagira mbabwire ngo abana b'Imana bavugwa muri Bibiliya cyangwa tumaze gusoma muri ibyo bice byose, cyangwa abana b'Imana tujye kwiga bitwa abakuru 24, bahabanye by'ihabya n'abaritse mu itangice cya 5, kubera ko muri context itangice cya 6 cyanditsemo itandukanye cyane ni context turi kwigiramo. Ngiye kubaza ikibazo kimwe kandi munsubize. Intare muri Bibiliya ishushanya iki? Intare muri Bibiliya ishushanya iki? Yaba ari kuri Facebook n'abari kuri Zoom ndabareba munsubize. Janvier atushushanya Yesu, yego nibyo. Chance ishushanya Yesu cyangwa Satani, Ivan, Babuloni na Yesu, Elise, murakoze. Yego, Satani na Yesu. Aha, murumva yuko ikintu kimwe kibasha gushushanya ibintu bitandukanye bitewe na context. Intare ibasha gushushanya ubwami bwa Babuloni, nkuko Nebukadnezar
Daniel abyerekwa mu byashe 7 bibonye. Intare ibasha gushushanya Yesu intare y'umuryango wa Yuda. Intare bwayo ibasha gushushanya Yuda kuko Yakobo ajya gupfa yavuze ko Yuda azaba intare, kandi intare ibasha gushushanya Satani nk'intare Petero yanditse ishaka uwo yaconshomera. Murumva yuko intare ibasha gushushanya ibintu byinshi bitewe na context. Kimwe n'umusemburo, muribuka Yesu acira umusemburo ushushanya iki muri Bibiliya? Abantu benshi iyo bizi iby'umusemburo bumva ko umusemburo ushanya icyaha, ariko umusemburo ushanya na Mwuka Wera. Muze gusoma neza muri mu mugani Yesu yaciye muri Matayo 13 ubwo yabwiraga abantu iby'umusemburo, iby'umugore afashe umusemburo akawushyira mu mutsima. Uwo musemburo yawugeranyije n'Umwuka Wera ukeneye kuba mu itorero kugira ngo abantu bashe kwera imbuto zikwiriye abihana. Rero biterwa na context. Abana b'Imana bavugwa mu Itangiriro igice cya 6 kugira ngo umenye ahantu batandukaniye n'abana b'Imana tugiye kwiga bitwa abakuru 24. Ndagira mabwire neza yuko kugira umuntu abasobanukirwe abana b'Imana baje kubyana n'abana b'abantu ni bande. D'abord abana b'abantu banditse mu Itangiriro igice cya 4. Iyo turi kwiga urubyaro rwa Kayini, mu rubyaro rwa Kayini harimo abagore 3 b'abapagani, kandi harimo abantu bakora ibyangwa n'Uwiteka aribo bitwa urubyaro rw'abantu, kuko ibyo bakora byose ari bibi. Mu rubyaro rwa Kayini hakomotsemo abashaka abagore 2. Polygamy ikomoka kwa Kayini, nakomoka ku Mana. Muzabisoma kwitwa na Meki n'orongoye abagore 2. Abagore 2 harimo uwitwa Adanazila, ndetse baza gukomeza kubyara. Urumva bari muri gahunda zo kurwanya Imana. Abakomotse aho hose bitwa urubyaro rw'abantu. None mu Itangiriro 5 ho harimo urubyaro rw'abantu, urubyaro rw'Imana nako, cyangwa se abana b'Imana. Itangiriro 4 abana b'abantu, Itangiriro 5 abana b'Imana. Abana b'Imana bajya gushaka abana b'abantu, cyangwa se abana b'Imana babyana abana b'abantu. Bisobanuye ngo abana b'abakiranutsi bakomoka kuri Adamu ukamanuka ajya kuri Seti gukomeza, baragiye bajya gushaka abagore kwa Kayini. Nicyo cyanditswe mu Itangiriro 6 kivuga yuko abana b'Imana baribye abana b'abantu barabifuza. Abana b'Imana bavuga mu Itangiriro 6 bahabanye cyane n'abana b'Imana banditswe muri Yobu, n'abana b'Imana banditse ahandi hantu hose mu ijambo ry'Imana tubona. Bibiliya itubwira yuko Adamu yari umwana w'Imana. Iyo tusomye igisekuruza cya Yesu cyanditse muri Luka igice cya 3 ugeze ku 38 batubwira yuko Adamu yari umwana w'Imana. No kuvuga ngo abakiranutsi b'Imana bitwa abana b'Imana. Ni imvugo shusha Bibiliya yerekana yuko abakiranutsi bitwa abana b'Imana. Abaroma igice cya 8. Ubwo najya nkoreho icyo kibazo abantu tsakibaza, cyangwa se Satani tuza kugishyiraho urujijo ku bantu bigatuma mutizera ijambo ry'Imana. Reka tuba tugikura kirikare asige dukomereze ku murongo twari turimo. Abaroma igice cya 8 ijambo ry'Imana tubwira yuko harimo itsinda ry'abantu bitwa abana b'Imana. Abo ni bande? Abaroma 8 umurongo 14 haranditseho abayoborwa n'umwuka w'Imana bose nibo bande? Abayoborwa n'umwuka w'Imana bose nibo bande? Nibo bana b'Imana. Twigarukire muri Yobu kuko nagira ngo nshyireho iyo fondation. Murumva abitwa abana b'Imana ni urubyaro rw'abumvira Imana, nirwo rwagera rujya gushaka mu rubyaro rw'abapagani. Uyu munsi abantu bumva yuko abakristo basigaye gushaka abapagani bakumva nta kibazo, abapagani bagashaka mu bakristo, abakristo bakajya kubatizwa kugira ngo bishakire abagore mu nsengero. Abantu mbese byabaye akaduruvaye. Abantu bakibwira ko ntacyo bakoze, ariko burya baba bagikoze kandi batinya kubona ingaruka z'icyo bakoze icyari cyo. Ntabwo ngiye kwigisha ibyo gushaka, ibyo ni ikindi cyigisho. Reka tugarukire mu ijambo ry'Imana turebe. Dusubire muri Yobu igice cya 6 batubwiye yuko igihe kimwe abana b'Imana baje gushengera Imana. Abana b'Imana bavugwa obviously birumvikana, ntabwo ari urubyaro rw'abantu uko twabibonye, ahubwo abana b'Imana baje gushengera Imana ni babandi bahozeho ubwo Imana yashingaga ifatiro z'isi, ari bo bamarayika badasanzwe. Kandi abana b'Imana ubwo bari baje, Satani nawe yazanye nabo. Kandi abana b'Imana ntabwo bajya baza buri gihe, baza rimwe na rimwe baje mu nama bitewe yuko Imana ntabwo iyoboresha igitugu. Iteka ryose Imana ifite icyemezo igiye gufata, Imana ifite deliberation igiye gukora, irabanza igatumiza inama, irabanza igasa nikoreje inama twakwita nk'inama y'abaminisitiri. Reka nkoreshe mvugo kugira abantu babyumve. Imana igatumira abantu muri territoire zose z'ahantu Imana iyobora, ko Imana yo nyiri ijuru n'isi. Kuvuga ijuru n'isi ni heavens, ni isanzure ririmo za galaxy na za galaxy, billions and billions, irimo imibumbe n'imibumbe tutabasha kubara, n'abantu bo mu isi bakoresha amatelescope ari bakora batabasha kugeraho. Muri iyo mibumbe harimo abantu b'Imana batacumuye, harimo indi mibumbe ituwe turaza kwibona muri kino cyigisho. Imana igitumira abayobozi b'iyo mibumbe. Satani kuko yari yaragabanye ubutware yabwatse Adamu, yamaze imyaka myinshi cyane ajya mu ijuru ari uhagarariye iyi si nk'umutware wayo.
ubwo Imana atumiraga abantu bavuye muri ayo masi ataracumuye, Satani yazanaga nabo akaza ahagarariye isi, kuko si rimwe ahubwo ni kabiri. Mu gitabo cya Yobu batubwiye yuko igihe kimwe ubwo abana b'Imana cyangwa se abamarayika baje kuvuga ngo baje, bari bafite aho bavuye, baravuye mu yandi masi kuko na Satani yaravuye mu isi yacu, baravuye mu yindi mibumbe itaracumuye, baje bagara imibumbe yabo, Satani nawe aza ahagarariye isi yacu. Kandi ibyo si rimwe gusa ahubwo Yobu kabiri batubwiye ngo n'undi munsi nanone habaye ikindi gikorwa, none bagarutse muri iyo nama, Satani nawe agenza gute? Agaruka ahagarariye isi yacu. Byagenze gute rero? Ijambo ry'Imana twereka yuko Imana iyo hari ikintu kigiye kuba iteka ryose, iyo hari umwanzuro ugiye gufatwa, Imana igikutumira abantu bo mu bindi mibumbe itaracumuye kugira ngo Imana igaragaze ubutabera bwayo, Imana igaragaze yuko amateka ica n'ibyemezo ifata byuzuyemo gukiranuka by'iteka ryose. Reka mabwire igitekerezo cya amateka yabaye aboneka mu gitabo cya kabiri cyo ku Ngoma, tujyaneyo igice cya 18. Igitabo cya kabiri cyo ku Ngoma igice cya 18, igitabo cya kabiri cy'ibyo ku Ngoma igice cya 18, ndabasabye tujyane umurongo wa 18 niho ndibuze gusoma. Ariko iki gice cyose batubwiramo amateka y'uburyo Yehoshafati yaje gukora icyaha gikomeye cyane, yuzurana Ahabu, bagirana ubushuti, barangije bigira inama yo gutera i Ramoti y'i Galeyadi. Mbere yo kuhatera, Yehoshafati yari umuntu usanzwe ukunda Imana, abaza Ahabu, waba ufite abahanuzi b'Imana ngo tubabaze niba koko tugomba gutera i Ramoti y'i Galeyadi? Ahabu aramubwira ati rwose Imana yabyemeye. Azana abahanuzi bihumbagiza yari yarigaruriye, maze barangije baramubeshya bati Imana yaduhaye umugisha tuye dutere i Ramoti y'i Galeyadi. Ariko Yehoshafati akomeza kugira akantu umutima, aravuga ngo none se nta wundi muhanuzi waba ahari? Ahabu aravuga ati hasigaye umuhanuzi mubi, umuhanuzi ujya uhamanurira iteka ibintu bibi. N'uyu munsi hari ababwiriza abantu bashyize mu gatebo bavuga bati uriya ibyo avuga ni ibibi. Barahari cyangwa ntabahari? Uriya ntabwo nakumva ibibwiriza bye. Hari umuntu karabyanditse kuri Facebook ati natumiye abantu materaniro baravuga bati ababwiza baciwe, ababwiza bahagaritse, nabirebye mita nibuka icyisho turi buze kwiga, ndaseka ndavuga nti burya ba Mikaya Imana irabafite kandi barakenewe. Dukurikire karagaciyemo. Maze Ahabu araraka aravuga ngo oya, abahanuzi bose ko bahanuye ibintu kandi bakabiruza ko tugomba gutera i Ramoti y'i Galeyadi, waretse uwo muhanuzi ko ari muri gereza, uwo muhanuzi ko afunze, uwo muhanuzi ko iteka nta cyiza amanurira, wamuretse. Ndagira ngo twite ne kubasomera imirongo yose. Maze Yehoshafati ko ari umuntu w'Imana aravuga ati ariko abahanuzi b'Imana burya ntago abantu bajya bemera, burya iteke bahanuye ibintu abantu bagira ngo ni ibintu bibi, bene uwo niwe nshaka muzana duhanurire. Mikaya yahageze nihuse mu gitekerezo, arangije abahanurira ababwira yuko nibajyayo urwo rugamba batarutsinda kandi ko hari umuntu uzarupfiraho. Uwo muntu nta wundi yari Ahabu. Mwumva ukuntu byagenze agiye kuvuga amagambo y'Uwiteka yamutumye. Byanditswe mu gitabo cya kabiri cyo ku Ngoma, igitabo cya kabiri cyo ku Ngoma igice cya 18 umurongo wa 18 niho ngiye gusoma, ariko mwasomye igice cyose niho byanditse. Nsoma igice cya 18, igitabo cya kabiri cyo ku Ngoma igice cya 18, Second Chronicles chapter 18 umurongo wa 18 n'ubundi haranditse ngo Mikaya aravuga ati noneho nimwumva ijambo ry'Uwiteka. Nabonye Uwiteka yicaye ku ntebe ye, ingabo zo mu ijuru zose zimuhagaze iburyo n'ibumoso. Uwiteka aravuga ati ninde uzashukashuka Ahabu umwami wa Isirayeli ngo azamukire Ramoti y'i Galeyadi ngo agweyo? Umwe avuga ibye undi bye. Kambabazi, Imana yari yicaye mu nama? Yego mukurikire ngiye kongera gusoma. Mikaya aravuga ati noneho nimwumva ijambo ry'Uwiteka. Nabonye Uwiteka yicaye ku ntebe ye. Ibyo abantu twiga cy'icyo cyejo twabonye ko Imana yicaye ku ntebe, hagakurikiraho abakerubi bazengurutse iyo ntebe, hagakurikiraho abakuru 24 bazengurutse iyo ntebe. Yesu n'abamarayika n'abacumuye bari bakiri hehe? Bari bakiri mu isi bataragera mu ijuru. Ubwo ngubwo ni ukuvuga ngo iteka iyo hari inama mu ijuru nuko biba bimeze. Haba hari intebe yicaweho n'Imana, hari ibizima byegereye iyo ntebe, hari n'abakuru 24 bicaye. Niko iteka ryose bihora mu nama yo mu ijuru. Ariko Yesu amaze kunesha arazamutse yicara kuri iyo ntebe, ndetse na Mwuka Wera niho yicaye. Haranditse ngo none Uwiteka aravuga ati ku 19 ninde uzashukashuka Ahabu umwami wa Isirayeli ngo azamukire Ramoti y'i Galeyadi ngo agwe? Ntabwo Imana ari uko ijya gufata icyemezo, ntabwo Imana igishuka abantu kugira ngo bagwe mu byaha, ntabwo Imana ariyo nyirabayazana kugira ngo abantu bakore ibyaha. Ku iherezo ry'icyico muraza gusobanukirwa umugambi Imana ifite ku bantu, muraza kusobanukirwa. Aranditse ngo umwe avuga ibye undi avuga ibye. Mu yandi magambo, umukuru umwe avuga ibye n'undi mukuru avuga ibye, umumarayika umwe udasanzwe avuga ibye n'undi avuga ibye. Maze bigenda gute ku 20? Maze hanyuma haza umwuka ahagarara imbere y'Uwiteka aravuga ati ninjye uzamushukashuka. Uwiteka aramubaza ati
uzamushukashuka ute? Aramusubiza ati nzagenda mpinduka umwuka w'ibinyoma mu kanwa k'abahanuzi be bose. Uwiteka aravuga ati nuko uzamushukashuke kandi uzabishobora, ugende ugire utyo. Kambabazi, ninde se w'ibinyoma? Bibiliya ivuga ko ari nde se w'ibinyoma? Yohana 4:4. Mukomoka kuri Satani, uhereye mbere na mbere y'ise w'ibinyoma. Ni ukuvuga ngo muri iyi nama yariteranye hano nanone, nubwo muri Yobu abantu bagira ngo niho honyine habaye inama mu ijuru, nabibabwiye ngo si rimwe si kabiri inama zijye ziba mu ijuru, abantu bo yandi masatani acumuye bagaterana. Iyi si ko Satani yari yigabanye mbere yuko Yesu apfira ku musaraba. Murabyibuka abantu twatangiye icyiciro cya mbere, Yesu yavuze ngo natsinze, Satani amwatsa ubutware mbere yuko Yesu agera ku musaraba. Niyo mpamvu nababwiye ngo umusaraba watumye Satani adasubira mu ijuru by'iteka ryose. Ku bantu twiye icyiciro cya mbere murabyibuka, twarayibonye. Murabona ko muri no nama abereye mu ijuru nanone Satani nawe yo yarayirimo. Umwe yavuze ibyo n'undi avuga ibyo muri bariya bakuru. Satani aravuga ngo nge nzahinduka umwuka w'ibinyoma. Nibyo ko ariko ko nisa w'ibinyoma, kuko Yohana 4:4 irabimushinja. Iki ni ikindi gihamya kitwereka yuko mu ijuru hajya inama zitandukanye, kandi Satani icyo gihe cyose yajyaga zijyamo nuko byaje kugenda. Satani wese w'ibinyoma, Satani we waje gushukashuka Ahabu, arangije aragenda. Ntabwo ari Imana ishutse Ahabu, Satani yasutse Ahabu aragenda koko ajya muri urwo rugamba, kandi asa kurasirwa y'umwambi awugwamo. Rero ndifuza gato kubasomera amagambo ari mu mwuka w'ubuhanuzi kugira ngo tubanze turebe, ubwo turi gukora fondasiyo yo kumenya aba bakuru 20 ni bande, kugira ngo dusobanukirwe neza kandi bitume tubasha gusobanukirwa mu ijuru byabaga bimeze bite kuva na mbere na mbere. Reka nongere mbasomere amagambo twasomye ejo mu cyigisho cya 87 mu kugana mu wifuza ibyo byose byo mu kwa Datari na wese. Kongere twibuke neza mu ijuru kuntu biba bimeze. Page 568, igitabo kinini wifuzwa ibihe byose. Iki gitabo cyanditswe n'itorero, page 568 yaranditsemo. Aho hari intebe kandi yarikikijwe n'umukororombya ubwo Yesu azamuraga imyaka. Aho hari abakerubi n'abaserafi. Murumva hari Imana na Mwuka Wera, abakerubi n'abaserafi, abayobozi b'ingabo zo mu ijuru, abana b'Imana baracyabasobanura, abahagaraye amasatara acumuye. Ubwo deja shingiye ku magambo make tumaze kwiga muri minota mike cyane, murabona yuko abangaba ni amatsinda atandukanye cyane, itsinda rimwe abitwa abayobozi b'ingabo zo mu ijuru, abana b'Imana, abahagaraye amasatara acumuye, bose bari bateranye mu rukiko rwo mu ijuru. Ni amatsinda atandukanye cyane, itsinda rimwe. Ni itsinda rimwe ryitwa aya mazina yose. Abahagaraye amasatara acumuye mu yandi magambo nibo bitwa abana b'Imana, kandi bakongera bakitwa iki? Abahagaraye ingabo zo mu ijuru. Turaza kubibona mu bindi bitabo by'umwuka w'abantu ukuntu bitwa abamarayika bakomeye. Haranditse ngo abagise urukiko rwo mu ijuru, aho Lusiferi yareze umwana w'Imana wayo. Murumva yuko rwitwa urukiko rwo mu ijuru, aho Lusiferi yareze umwana wayo. Abahagaraye amasatara acumuye, aho Satani yashakaga gushinga ubwami bwe, bose bari aho basanganira umucunguzi. Bari biteguye gukora umunsi mukuru n'insinzi yo guha icyubahiro umwami wabo. Ubwo Yesu yaragiye mu ijuru. Murumva yuko mbere yuko Yesu apresenta abacunguwe, abazamuwe, abana b'Imana bari bariyo, aribo bitwa abakuru 24. Abakuru 24 bahoze mu ijuru mbere yuko abantu bazutse bagenza gute bajyanwayo. Hari impamvu ikomeye turi kujya bino byigisho. Buhoro buhoro muzajya mugenda mwisobanukirwa, ndabasabye mubere maso bugingo. Mu gitabo cyitwa abakurambere n'abahanuzi handitse ngo iki? Abakurambere n'abahanuzi, igitabo cy'itorero, page ya 12 paragraphe ya 4. Abakurambere n'abahanuzi, page ya 12 batubwira Satani amaze gukora icyaha mu ijuru, hari ikintu gikomeye yaje gukora. Imana yaramugerageje amwinginga, abamarayika baramugerageje baramwinginga. Satani yanga kumva. Mwumva ukuntu byagenze. Iteka mu ijuru hajya haba inama, ari nabyo turi mufuzwe byose byitwa urukiko rwo mu ijuru. Mwumve hano mu bakurambere n'abahanuzi, page 12, abantu bafite igitabo mwagifata tugasoma tukajyana. Haranditse ngo nuko kwa kumvikana guhebuje kwari mu ijuru kubakura yoyotse mbere ko Satani akora icyaha. Mu ijuru habaga umutuzo, habaga kumvikana. Abantu twiye cyisho cyitwa isabato nk'igihugu cy'uburuhukiro, murabyibuka. Icyemezo cya Lusiferi cyo kwanga gukorera Imana, turi hamwe, icyemezo cya Lusiferi cyo kwanga gukorera Imana umuremyi we, cyamaganwe n'ababonaga ko Imana yonyine ariyo ikwiriye ikuzo kuruta ibindi byose. Mu nama yo mu ijuru, aya magambo rero nashakaga. Na mbere yuko Adamu acumura, Lusiferi akigwa mu cyaha, mwumva mu nama yo mu ijuru abamarayika bingingiye Satani kwisubiraho. Humuraje nicyo kibazo bashe turaza kugisubiza. Abamarayika mu nama yo juminye Satani kugenza gute? Kwisubiraho. None mu ijuru hajya inama? Yego, mu ijuru haba inama, si rimwe si kabiri. Ni bande bitabiriza nama kuva na mbere Imana irema?
ni bande bitabira izo nama? Harimo Imana Data wa twese, Mwuka Wera, Yesu, ndetse n'abakuru 24 n'abayobozi b'amasi ataragenje gute, ataracumi bajya baparticipa muri izo nama, mu nama yo mu ijuru ko tumaze kwibona. Reka dukomeze rero tujye imbere mu ijambo ry'Imana. Ejo twarayibonye Yesu azamuka ajya mu ijuru, ijambo ry'Imana ryatweretse neza, n'ubu tumaze kwisoma mu gitabo cyitwa Ufuzwe byose yuko Yesu ajya mu ijuru yasanzeyo mbere yuko Yesu ajya gutanga raporo y'abantu. Nongere mbasabe mu gusoma icyo cyigisho cya nyuma kimufuzwe byose muraza gusubiza. Muraza gusoma Yesu ajya gupresenta abo bantu. Hari abantu yasanze mu ijuru, abantu yasanze mu ijuru harimo Imana Data twese, Mwuka Wera, abaserafi n'abakerubi, ndetse n'abayobozi cyangwa abitwa abana b'Imana, abayobozi b'amasi ataracumuye, aribo bitwa abakuru 24, ndetse aribo bitwa abayobozi b'abamarayika bakomeye. Nyuma yaho Yesu amaze kugera mu ijuru, amaze kwereka Imana Data twese, abona kumurika abantu bagenje gute bakumasi, nako amurikira Imana Data twese abavanye ku isi bari bamaze kuzura. Bisobanura rero ngo aya masi cyangwa se imibumbe iriho abantu batacumuye, nabo ni ibyaremwe. Ejo ni yarakibaje ati se abo bantu bo ntibaremwe? Bararemwe. Utararemwe gusa, Imana ntiyaremwe, Yesu ntiyaremwe, Mwuka Wera ntiyaremwe. Ibindi abandi nabo bitwa ibiremwe. Ni ibiremwa bikomeye, turaza gusoma ayo magambo. Ni ibiremwa bikomeye byabayeho mbere yuko twebwe turemwa, baremwe mbere yuko twe turemwa, muri mbere na mbere, kuko isi yacu yaremwe nyuma y'ibindi bintu byose. Ndabasomera amagambo nababwiye ngo turaza gusobanukirwa, tujye dusobanukirwa, kandi ni ibintu byiza cyane. Turaza kumenya impamvu y'ukubaho kwacu, njyewe n'abakuru 24. Ellen White yandika inshuro nyinshi yuko abakuru 24 ari abamarayika, inshuro nyinshi. Muribuka neza ejo dusoma mu gitabo cy'ibyahishuwe igice cya 5, bantu b'Imana basabye mukurikira byashu igice cya 5, ubwo Yohana yarababaye abona nta muntu wo kubumbura igitabo. Reka nsome ku murongo wa 4 haranditsemo, nuko nizwe cyane nuko hatabonetse ukwiye kubumbura icyo gitabo habe no kukireba. Umwe muri babakuru arambwira ati, wirira dore intare y'umuryango wa Yuda n'igiti cya Dawidi aranesheje, ngabumbura igitabo amena ibimenyetso 7 gifatanyishije. Umwe muri babakuru uwasanze Yohana ngo amubwire amuhumurize ninde. Tujyane muri Bibiliya. Yohana Yesu amaze kugera mu ijuru, amaze kumurika n'abacunguwe, amaze gusanga mu ijuru abakuru 24, ijambo ry'Imana tubwiye ngo umwe muri abakuru 24 ko bari bahasanzwe mbere yuko Yesu n'abacunguwe bahagera. Murabyibuka ibyo ngibyo twarabyizeje mu cyigisho cyatambutse. None Yohana amaze kubona Yesu, amaze kubona igitabo gifatanyishijwe ibimenyetso, abuze umuntu wo kukibumbura, arangije ararira. Amaze kurira, ijambo ry'Imana tubwiye ngo Yohana ari kurira, umurongo 5, umwe muri abakuru 24 aramusanga. Bibiri mwiswe umwe mu bakuru 24. Reka twumve Ellen White ukuntu yise uyu muntu. Ellen White yise uyu muntu nde? Ellen White yise uyu muntu nde? Mukurikire mu gitabo cyitwa Manuscript List, volume ya 12 kuri page ya 296 na page ya 297. Manuscript List volume ya 12 page 296 na 297 iri mu Cyongereza, ko mu Kinyarwanda nta birimo, ariko ndagenekereza mu magambo y'Ikinyarwanda nditsemo yuko iki gitabo, mukurikire, iki gitabo gifatanyije ibimenyetso, cyanditswe imbere n'inyuma. Yohana aravuga ati, cyanditswe imbere n'inyuma, Yohana aravuga ati, narijwe cyane nuko atabonetse umuntu wo kubumbura icyo gitabo, habe yewe no kukireba, nkuko byanditse mu byashu igice cya 4 umurongo wa 4. Maze iryo yerekwa Yohana yabonye byaramutangaje cyane, ko Madamu White yanditse hano. Byaramutangaje cyane, maze kumutangaza cyane bigenda gute? Ubwo icyemezo cya buri muntu wese cyari cyanditswe muri icyo gitabo, Yohana yarangayikishijwe cyane nuko nta bwenge bw'umuntu cyangwa ubwenge bw'umumarayika wabasha gusoma icyo gitabo cyangwa se ngo anakirebemo akibumbure. Ndacyari gusoma ayo magambo. Maze umutima wa Yohana cyane uhangayikishwa. Ndi kugenekereza abantu muzi gukoresha app y'Icyongereza y'ibitabo bya Madamu White muze kurebamo. Umutima wa Yohana wagize agahinda kenshi cyane, kugeza ubwo umwe mu bamarayika bakomeye, mukurikire, umwe mu bamarayika bagenje gute bakomeye, aza akihanganisha Yohana, amukora ku rutugu, maze aramubwira ati, wirira, intare y'umuryango wa Yuda n'igiti cya Dawidi agenje gute? Aranesheje. Haleluya. Uwihanganishije Yohana ni uwihanganishije Yohana ninde?
muri Bibiliya ninde? Mu mwuka w'ubuhanuzi ninde? Muri Bibiliya ninde? Dore muri Bibiliya. Muri Bibiliya uwihanganishije Yohana ninde? Umwe mu bakuru 22 bakoze inoze. None mu mwuka w'ubuhanuzi muri manuscript list dusomye ko uwihanganishije Yohana ninde? Uwaje kumukora ku rutugu akamwihanganisha. Mu mwuka w'ubuhanuzi dusomye ko ari marayika ukomeye aza kwihanganisha Yohana kuko yari ahangayitse. Amuha amakuru Yohana akeneye kumenya yuko intare y'umuryango wa Yuda n'igishyitsi cye agenje gute anesheje. Ubwo murumva ko Ellen White avuze ko umwe mu bakuru 24 ari nawe mu yandi magambo witwa umumarayika. Ntago ari mu bacunguwe, ntago ari mu bazutse, ahubwo n'umwe mu bamarayika. Murakurikiye? Ntago ari aho gusa, reka turebe ahandi hantu. Mu byashu igice cya 7 Yohana ari kwerekwa abacunguwe bamaze kujya mu ijuru, abantu 144. Ijambo ry'Imana ritubwira iki? Ijambo ry'Imana ritubwira yuko Yohana yeretswe abantu umuntu atabasha kubara. Amaze kubareba, Yohana arangije agirana ikiganiro n'umwe mu bakuru 24. Byanditswe mu byashu igice cya 13. Uhereye ku 11, Yohana arimo yitegereza abantu benshi cyane, none mu 13 aranditse ngo umwe muri abakuru 24. Mukurikire. Umwe muri abakuru 24. Umwe muri abakuru arambaza ibyashuwe 13. Ase turacyari kumwe bantu b'Imana. Kuri Facebook ndifuza abantu banyereka ko tukiri kumwe, ndetse na hano kuri Zoom kuko ndi kubona nta commentaire ndi kubona, ubanza nsa naho ndi mu cyigisho ngenyine, ariko ndabizi ko bake cyane wenda tubasha kuba turi kumwe. Amen. Ndi kubona bamwe turi kumwe, Bowazi, Minani, Moses, Kevin. Kuri Facebook nta commentaire ndi kubona, zabo turi kumwe, Makwini, Josiane. Amen. Murakoze mwese, Imana ibaho umugisha. Great. Apolline n'abandi murakoze. Reka tujyane mu byashuwe 7. Reka turebe none ikindi kiganiro Yohana ajyanye n'umwe mu bakuru 24. Ibyashuwe 13 no kubacunguwe. Umwe muri abakuru arambaza ati abambaye ibishura byera ni bande kandi bavuye? Yohana kujyana ikiganiro n'abakuru. Urumva umwe mu bakuru asanze Yohana, abaje Yohana ati Yohana ari mwiyerekwa. Umwe muri abakuru ninde? Nako abantu bacunguwe, abantu bambaye ibishura byera ni bande? Maze Yohana asubiza uwo mukuru ati mwami wanjye ni wowe ubizi. Translation y'ikino bavuga mwami wanjye, ariko ntabwo ari Imana, ahubwo muri Bibiliya y'Icyongereza baravuze ngo mutware ni wowe ubizi. Sir, you know it, cyangwa se you know. Mwami wanjye ni wowe ubizi. None reka turebe mwuka w'ubuhanuzi icyo Ellen White yavuze. Murabona ni ikiganiro kiri hagati ya Yohana n'umwe mu bakuru 24. Reka turebe mwuka w'ubuhanuzi ni iki Ellen White yavuze. Iki kiganiro cyari hagati yande nande? Yabazaga nde? Umukuru yabazaga Yohana, aba ni bande? Yohana aramusubiza ati no bizi. Maze uwo mukuru aramusobanurira. Tuze kujyana muri Bibiliya abantu b'Imana. Iyo umuntu asigaye hari ukuntu bituma iyo umuntu asomye Bibiliya hari ukuntu asigara, ariko iyo tujyanye muri Bibiliya umuntu wese akabumbura biramworohera. Turi gusoma mu byashuwe 7:13-15. Katse mu mwuka w'ubuhanuzi. Katurebe mu gitabo cyitwa ibimenyetso by'ibihe, cyanditswe tariki 22 z'ukwezi kwa 12 mu mwaka w'887. Haranditse ngo Yohana yabonye abantu benshi. Tujyana. Yohana yabonye abantu benshi umuntu atabasha kubara, abantu batunganye, bakiranutse, bagose intebe y'umwami Imana, umwami w'ijuru. Maze umumarayika abaza Yohana ati ndi kubaha ibyo bihamya kugira ngo umuntu ufite mu byandike muze gukora search, muze kubyandika no muri Google, muze kubireba, muraza gusanga yuko aya magambo ndi kubabwira niko yanditse. Ellen White nta hantu hamwe, ahantu henshi yagiye yandika yuko aba bakuru aho muri Bibiliya handitse umwe mu bakuru cyangwa se abakuru 24 iteka agiye bita abamarayika. Kandi tuzi ko abamarayika ntabwo bacunguwe, kandi abo Yesu yazamukanye bazutse bari abacunguwe, bari umuganura mu bacunguwe, niko ijambo ry'Imana ribita. Maze haranditse ngo n'ubundi dukomeze dusome. Umwe muri abamarayika, umwe mu bamarayika abaza Yohana ati ese abambaye ibishura bye, abambaye imyenda yera ni bande? Maze Yohana aramusubiza ngo mutware, sir, mutware, niko handitse, ni wowe ugenje gute, ni wowe ubizi. Aramubwira ati uwo mutware cyangwa uwo mumwe mu bakuru 24, uwo mumarayika aramusubiza ngo abana bavuye muri rya mubabaro mwinshi nabamesha ibishura byabo maraso y'umwana w'intama. None kambabazi, muri Bibiliya handitse ko ikiganiro cyari hagati ya Yohana nande? Iki kiganiro kivuga ku bacungu cyari hagati ya Yohana nande?
Yohana nande? Yohana numwe mu bakuru. Murakoze cyane. None umwuka w'ubuhanuzi tubwiye ko uyu mukuru basobanuye ko ari inde? Umwuka w'ubuhanuzi basobanuye ko ari inde? Basobanuye yuko ari umumarayika waganiraga na Yohana. Aha, ubwo biradusobanurira iki? Birahuza n'ibyo twasomye muri Yobu. Inyenyeri zo mu ijuru zaririmbaga. Imana ubwo yashingaga ifatiro z'isi, hari n'inyenyeri zo mu ijuru zitwa abana b'Imana, kandi inyenyeri twabonye ko zitwa abamarayika muri Bibiliya. Nuvuga ngo abakuru 24 identite yabo, turi kwiga identite y'abakuru 24, ntabwo ari abacunguwe, ntabwo ari abazutse Yesu yitanga ku musaraba nk'uko abantu benshi bajya babyigisha amadini atandukanye, natwe twamaze ikintu twarabyize, ahubwo aba bakuru 24 bitwa abamarayika. Abamarayika baba ku yandi masi, bataba mu ijuru mu buryo buri permana nk'uko abandi bamarayika uduhumbagiza n'inzovu ibihumbi inshuro inzovu. N'amarayika badasanzwe. Ntabwo abakuru 24 baba mu mugabane w'abacunguwe. Madamu White n'ubundi asobanura kuri rino somo ryo mu byashuwe 7:13 mu gitabo cyitwa cy'umwuka w'ubuhanuzi cyitwa Sermons and Talk kuri page ya 10 volume ya mbere page ya 20 yaranditse ngo Sermons and Talks kuri volume ya mbere page ya 20 Madamu White yaranditse ngo ukurikije tujyana. Yaranditse n'undi akora commentaire kuri kino cyigisho, yaravuze ngo Yohana yabonye abantu benshi umuntu atabasha kubara bazengurutse intebe y'Imana, maze marayika baza Yohana. Murumva n'ubundi naho Madamu White agatse kuri marayika. Mwibuke neza, Madamu White ntabwo yandikaga ibintu mu bushake bwe. Ellen White ntabwo yandikaga ibintu abyitekereje, ahubwo byabaga ari yerekwaye Imana yamuhaye. Ntabwo yaza kwibeshya, yari kwibeshya mu gitabo kimwe mu kindi ntagenze gute ntiyibeshye. Nako yabasha kwibeshya mu gitabo kimwe mu kindi ntiyibeshye. Ibi ni byerekana yuko identite y'abano identite y'abano bakuru 24 koko naba marayika, kuko mu bitabo birenze kimwe hose yagiye agaragaza yuko identite y'abano bakuru 24 ari iki? Abamarayika. Hano muri Sermons and Talk yaravuze ngo maze umwe mu bamarayika baza Yohana ati tujyane, aba ni bande bambaye imyenda yera? Yohana aramusubiza ati mutware n'ubizi. Maze marayika asubiza Yohana ati, iyo ni inshuro ya kabiri marayika avuganye na Yohana. Maze marayika asubiza Yohana ati abangaba ni abavuye muri ryo muboro mwinshi, ni abamesha ibishura byo mu maraso y'umwana w'intama w'Imana. Arangije marayika abwira Yohana ngo hari isoko abantu babasha kwezamo imyanda yabo no gukenerwa kwabo. Iyo soko ni iyihe? Amubwira amagambo yaritswe n'ubundi ku murongo wa 17 wo mu byashuwe 7 ngo kuko umwana w'intama uri hagati y'ubwami bw'Imana azaba arabagirana akabuhira amasoko y'amazi y'ubugingo, kandi Imana izahanagura amarira yabo yose ku maso yabo, izina ry'Imana bw'icubahiro. Marayika muri icyo gitabo bagaragaje yuko ikiganiro cyari hagati ya marayika na Yohana inshuro zingahe? 3. Yitwa umukuru. Aba bakuru 24 ntabwo ari abacunguwe. Abakuru 24 ntabwo ari abazutse Yesu ubwo yazukaga. Ndabizi abantu benshi bajya bigisha iyo nyigisho, nanjye namaze imyaka myinshi ariko nayize, ariko abakuru 24 sofa aho tugeze turabona yuko abakuru 24 bitwa abantu baba ku masatara acumuye, bitwa abamarayika. N'amarayika badasanzwe baba ku yandi masi, kandi amasi ataracumuye, bafite inshingano ikomeye cyane Imana yabahamagariye. Reka twihute dushake uko twakwegera umusozo minota mike dusigaje. Turebe mu byashuwe 5 umurongo wa 8 batubwira ikindi kintu gikomeye cyane abakuru 24 bakora. Mu byashuwe 5:8 haranditse ngo murabyibuka Yesu amaze kuboneka, Yesu maze no kugaragara, amaze kugera mu birori byo mu ijuru, Imana imaze kwemera igitambo cya Yesu, abo ku bantu twiyengisho cy'ejo twarese mu bifuzwe byose, maze n'abamarayika Yesu akabamurikira, n'abamarayika bakahaboneka. Abamarayika no bazamukanye na Yesu bafatanyije n'ibizima bine no guhimbaza Imana. Ibyo byanditse hano mu byashuwe 5 bereka umurongo wa 8 yaranditse ngo amaze kwera icyo gitabo ni Kristo, bya bizima bine n'abakuru 24 bikubita imbere y'umwana w'intama bafite inanga n'inzabya z'izahabu zuzuye imibavu, ariyo masengesho y'abera. Nuvuga ngo abamarayika bafite undi murimo udasanzwe. Burya bajya bagira uruhare mu masengesho abera bagenza gute? Bajya bakira amasengesho y'abera. Kimwe cyumvise ntabwo ari abamarayika basanzwe, n'abamarayika badasanzwe. Mu gitabo cyitwa Lift Him Up kuri page ya 70 Madamu White yaranditse ibyaremwe byo mu ijuru. Ibyaremwe byo mu ijuru mukurikira. Ibyaremwe byo mu ijuru, ibyaremwe. Ubwo birasubiza ikibazo Eugene yigeze abaza ngo mbese ntabwo aba bantu baba ari bo ntabwo baremwe abamarayika? Nuko kuko twabonye muri Yesaya muri Yobu yuko babayeho mbere ubwo Imana yaremaga.
ntabwo babayeho mbere na mbere. Oya, muri mbere na mbere nibwo baremwe. Ko murebyibuka ijambo ry'Imana ngo mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi myaka. Mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi. None nyuma yaho Imana itangira icyumweru cyo kurema iyi si kugira ngo ishyireho ubuzima. Rero bararemwe. Mwumva ukuntu bitwa. Muri lift him up page ya 70. Mureke dusome haranditse ngo. Dukurikire haranditse ngo. Ibyaremwe byo mu ijuru byahawe inshingano yo gusubiza amasengesho y'abantu bakora batikanyiza kugira ngo umurimo w'Imana urangire. Abamarayika bakomeye mu rukiko rwo mu ijuru bahawe inshingano yo gusubiza amasengesho y'abera azamuka akagera ku Mana bagamije kwihutisha umurimo w'Imana. Muri Bibiliya dusomye ngo iki? Dusomye yuko abakuru 24 na bya bizima bafashe inzabya zuzuye amasengesho y'iki y'abera. Madamu wahita akora commentaire kuri iri somo avuze yuko ibi bizima n'ibyo ko birahari, ariko arangije avuze yuko ntarimo ibyaremwe bidasanzwe. Abamarayika bakomeye, ntabwo ari abamarayika basanzwe, bahawe inshingano ikomeye yo kwihutisha amasengesho asenganywe ukutikanyiza y'abera basenga kugira ngo umurimo w'Imana ugeze gute wihute, kandi umurimo w'Imana ugeze gute urangire. Kandi abamarayika ngo mu rukiko rwa hehe rwo mu ijuru. Muri bikako mubifuzwe byose twasomeye yuko mu rukiko rwo mu ijuru habamo umugabane witwa abayobozi b'amasi atarageje gute ataracumuye. Nibo bitwa abamarayika bakomeye, kandi aba nibo bitwa abakuru 24. Bantu b'Imana, umuntu abasha kwibaza ikibazo rero. Kuki andi masi ataracumuye yose Imana yadendejeho abamarayika, iyi si yacu iyi yonyine akaba ariyo Imana ishiraho abantu? Ariko mbere ko ngeraho ngaho, urujijo rw'uko abakuru 24 baba bari muri babantu bazutse rwamaze kuvamo kugira ngo tugane aho ngaho no dusobanukirwe impamvu y'ikubaho kwacu. Kuko ni ikibazo umuntu yakwibaza. Okay, ndabisobanukiwe well and good. Menye yuko kwindi mibumbe y'abantu batacumuye ni byiza, na information. Hari umuntu ayifata nka information ariko ntibigire ikintu bihindura ku mibereho ye. Icyatuma umuntu ahinduka rero ni uyu mugabane tugiye gusorezaho. Kuki andi masi ataracumuye abaho ibindi biremwa, ariko twebwe Imana ikabashimira no kuri isi hazaho umuntu akaba n'imandikirwa na Satani, umuntu akanakora icyaha. Abantu benshi bajya bahita bashinja Imana bati niyo nyirabayazana y'ibyaha, niyo nyirabayazana y'ibyago, niyo nyirabayazana y'ibibazo byose duhura nabyo. Bityo abantu benshi bajya banabyara badashoboye kurera, bakavuga ati turimo turabyara ntacyo bitwaye, turi kuzuza isi nk'uko Imana yabivuze. Abantu bakabyara batazi impamvu cyo kubyara kwabo. Abazutse ntabwo abazutse Yesu yari ku musaraba, ntabwo ari bo bakuru 24. Kubera iki? Ahantu hose muko abantu batubwiye bakuru 24 ko bije aho yatubwiye ngo umwe muri abakuru 24 yamutubwiraga yuko uwo mu bakuru 24 ari iki? Ari umumarayika. Siko batubwiye, ntabwo batubwiye ngo uwo umwe muri abo bantu bacunguye. Oya, ahubwo batubwiye ngo umwe muri abo bamarayika, umwe mu bamarayika, marayika ukomeye. Kandi abacunguwe ni abantu, ntabwo ari abamarayika. Sibyo? Ibyo byumvikane neza. Imana ifite ikintu gikomeye yateganyirije mwene muntu. Imana yashimiye ko ari twe tushyirwa kuri iyi si kubw'impamvu nziza cyane. Reka tusubire gato muri Luka igice cya 4. Ahantu twatangiriye Luka igice cya 4, Satani ajyana Yesu kumugerageza. Ijambo ry'Imana tubwira iki? Luka igice cya 4 umurongo wa 5. Umwanzi azamura Yesu amwereka ubwami bwose bwo mu isi muri ako kanya. Aramubwira ati ndaguha ubutware bwose n'ikuzo ryabwo kuko ari njye wabugabanye, kandi mugabira uwo nyenza gute, uwo nshaka. Adamu yaza kuba ataragabiye Satani ubwami bwe bw'iyi si. Adamu ubwo abamarayika b'Imana babaga amasitara 10 bakajya guhagararira amasi yabo, ninde wagomba kuzajya guhagararira isi? Urakoze cyane Kevin. Uwagomba kujya ahagararira isi iyo Adamu adacumura ninde? Na Adamu. None Satani atubwiye yuko kuko ari wagabanya ubutware bw'iyi si muri ya myaka yose nk'uko twabibonye mu cyicu cyatambutse mbere y'umusaraba,
Satani yajyaga azamuka mu ijuru, yari agifite uburenganzira bwo gusubira mu ijuru nk'umutware uhagarariye igisi, nk'uko n'ibindi biremwa bijya mu ijuru, byajyaga bijya mu ijuru, n'uyu munsi bijya mu ijuru iyo Imana ibitumyeho. Ariko kubera impamvu y'umusaraba, ko Yesu yatse Satani ubutware bw'iyi si, ntabwo Satani akijya mu ijuru by'iteka byose bitewe n'iki? N'umusaraba. Amen. Umutware w'iyi si nagakira Satani. Ni ukuvuga ngo iyo Adamu aza kumvira Imana, uwagombaga kujya ahagarara iyi si mu nama yo mu rukiko rwo mu ijuru, yagombaga kuba ari Adamu. None kuki iyi si Imana yashyizeho umuntu ntiyishyireho umumarayika? Ari naho nababwiye ngo tujye kugana ku musozo, minota mikeya nifuza yuko tureba kuki njyewe ndiho, kuki Imana yashimye kurema abantu, kuki uyu munsi abantu babyara. Muntu w'Imana agira nkumenyeshe ngo n'Imana yaguha amahirwe yo kubyara, ukaba kuri iki kintu cyigira. Guhera uyu munsi Imana ifashe ibitekerezo byawe kugira ngo utere uyu munsi utangira kureba abana bawe muri saa zitandukanye n'ukuntu wabarebaga. Muntu wifuza kurushinga, Imana ikaba izaguha abana. Imana igufasha kugira ngo by'iteka ryose utangire kureba Imana iguha abana, utangire no nunifuza abana umenye impamvu yo kubyara abana bawe, kubera ko mu ijuru ntabwo abantu bazongera kubyara. Tugiye kubireba kuki Imana ashimye ko tuza kuri iyi si. Imana yari dufite umugambi mwiza cyane, umugambi udasanzwe kuruta ahari umugambi Imana yari ifite indi mibumbe yose, cyane yuko muri Yobu 38 twabonye yuko Imana iremeye isi, yayiremye nyuma y'indi mibumbe yose. Murabyibuka? Imana iremeye isi, yaremye nyuma y'indi mibumbe yose, kandi indi mibumbe yari yuzuwe n'ibyo biremwa bindi byose bitacumuye, biba kuri ayo masa ataracumuye. Ibyo twabisobanukiwe sofa aho tumaze kugera. Ndamyashikanya ko uwakurikiye yitonze yamaze kubisobanukirwa dushingiye aho twahereye, yaba ari amasomo twasomye, yaba ari umwuka w'ubuhanuzi, amagambo twasomye. Indi mibumbe ibaho ibiremwa bitacumuye byitwa abamarayika, ariko abamarayika badasanzwe. Ibyo ndumva twamaze kubisobanukirwa. None kubera iki iyi si kandi kuki yo iri ikiremwa kidasanzwe nacyo cyitwa umuntu ntituba abamarayika? Uko biri tubwaye muri Zaburi 8 yuko Imana yaremye umuntu imushyira munsi y'amarayika ho hato, no mu Baheburayo igice cya 2 niko handitse. None kuki Imana yaremye umuntu ikamushyira mu isi, ikamugira ikiremwa kiri munsi y'abamarayika, ntitugira abamarayika? Ni ikibazo cyasi ikibazo. Reka tugisubize dukoresha umwuka w'ubuhanuzi. Reka tugisubize tugana ku musozo. Mu gitabo cyitwa Sons and Daughters of God, igitabo cyitwa Abahungu n'Abakobwa b'Imana, ni igitabo cya Ellen White. Kuri page yacyo ya 7 ni mu cyigisho kibanza rwose, umuntu wese ufite na app y'umwuka w'ubuhanuzi wagisoma. Page ya 7 handitse amagambo meza cyane avuga ngo, haranditse ngo ijuru ryose, mukurikire, ijuru ryose ryuzuwe n'umunezero kubwo kuremwa kw'isi. Bantu b'Imana, aya magambo ndifuza ko mwayafata mu mutwe nibibashobokera. Mukurikire, ijuru ryose ryuzuwe n'umunezero kubwo kuremwa kw'isi ndetse no kuremwa k'umuntu. Kubera iki? Umuntu yari ikiremwa gishya gitandukanye n'ibindi biremwa byari bisanzwe biriho. Amen. Maze bigenda gute? Umuntu yaremwe mu ishusho y'Imana, kandi byari umugambi w'Imana ko abantu binyuze mu kubyara no kororoka bagomba kuzuzura isi. Kugira ngo bigende gute? Kugira ngo abantu nibamara kororoka no kuzura isi bakakira imbaraga ziturutse ku Mana, kubera ko binyuze mu komatana n'Imana bagomba kwakira imbaraga ziturutse ku Mana, maze babasha kubaho batsinze ibigeragezo, kuko Imana yabiswe bagomba kunyura mu bigeragezo. Batsinda ibigeragezo bakaba imibereho inesha icyaha. Byagomba kubagendekera gute? Ngo bagombaga kujya mu ijuru bakajya kuziba icyuho cyasizwe na Satani n'abamarayika be. Amen. Mbega amagambo aryoshye, ndumva nayasubiramo. Oya, akenshi abantu bajya biplenya, akenshi abantu bajya barakazwa no kuvuga kuki Imana turemye, kuki Imana dushize mu isi, kubera iki Imana yatumye ibyago biba mu isi. Nuko batarasoma Sons and Daughters of God. Ndabararikira gusoma kino cyiciro cya mbere kino gitabo cyitwa Abahungu n'Abakobwa b'Imana. Ijuru ryose ryuzuwe n'umunezero, isi yose itanzwe yose yuzuwe n'umunezero,
ubwo iyi si ntoya yari imaze kuremwa ndetse n'abantu bakaremwa kubera iki cyari ikiremwa gishya gishyizwe ku mubumbe mushya uremwe byumvikana ngo kuki cyari ikiremwa gishya ibindi biremwa byose byari bisanzwe byo byitwa abamarayika ikiremwa gishya cyari kije cyitwaga iki umuntu kugira ngo binyuze mu kororoka mu kubyara umuntu akabaho agatsinda ikigeragezo ibigeragezo bimushyizwe imbere yabasha gutsinda akaba imbere idakora icyaha yagomba kujya mu ijuru akajya kuziba icyuho we n'abo yabyaye bakajya kuziba icyuho cyasizwe na Satani n'abamarayika amagambo araryoshye oya ntidukwiye gushima Imana kubera tugize abantu Imana yabwo icyubahiro ntidukwiye gushima Imana kubona Imana iha umuntu amahirwe yo kubyara umuntu agashyira umuntu ku isi none umuntu akwiye kurera umwana we gute kumurera ko abantu bo mu isi bavuga ngo kumurisha amata nako inzoga n'itabi gufata umuntu ukamujugunya uko ushaka ukamujyana ku mashuri ushaka ukamujyana ahantu bazamuha igishobokamana ridakwiriye ngo ni ikigo cyiza kiratsindisha ariko ntibite ku mibereho y'iby'ubugingo buhoraho akazabaho akazarimbuka nk'uko mu burezi byanditswe umuntu agomba kurerera Imana gutyo oya uramusobanukiwe neza wize neza icyatumye Imana ikushyira ku isi ndetse n'igituma Imana igukoresha kugira ngo nawe ushyire umuntu ku isi ntago warera umuntu gutyo aya magambo araryoshye cyane Satani nawe ubwe arabizi neza yuko abantu aribo bagomba Imana izasubiza mu mwanya we n'abadayimoni be bavuye mu kambasomere andi magambo aryoshye hano mu gitabo cyitwa ukuri ku byerekeye abamarayika Truth About Angels mujye mukunda umwuka w'ubuhanuzi umwuka w'ubuhanuzi ni kuvuga ibitabo byanditswe na Madam White biraryoha cyane bisobanura ibintu byinshi intekerezo z'umuntu utabasha gushyikira bitewe n'icyaha umuntu agasobanukirwa ibintu byanditse bimeze nk'ibifinze muri Bibiliya umuntu akabasha kubisobanukirwa nk'ibyambaye ubusa mu gitabo cyitwa Truth About Angels cyangwa se ukuri ku byerekeye abamarayika kuri page yaho ya 48 na page ya 49 handitse ngo Imana yaremye umuntu ku bw'ikuzo ryayo kugira ngo umuntu namara gutsinda ibigeragezo n'ibishuko bizatube umuryango w'abantu kuvuga ngo hazabanza kubaho kororoka maze abantu uwo muryango numara kuboneka umuryango w'abantu uhinduke umwe n'umuryango w'ijuru byari umugambi w'Imana gukoresha abantu kugira ngo bazazibe icyuho cyasigaye mu ijuru basha kubasomera ayo magambo mukavuga muti nuko ari amagambo yanditswe mu mwuka wanditse mu bitabo tutamenyereye reka basomere amagambo yanditse muri kino gitabo cyitwa abahanuzi n'abami ni igitabo musanzwe mufite ndagifite nanjye hano nubwo ntari mu Rwanda ariko muri kukibona cyanditse mu Kinyarwanda abahanuzi n'abami murakibona reka nyabasomere mutajya ngo nakoresha amagambo ari mu bitabo mudasanzwe mugira ku bantu bafite ino version y'iki gitabo cyitwa abahanuzi n'abami reka nsome kuri page ya 300 aya magambo ngiye kuyasoma kuri page ya 300 paragraph ya 3 mwumve neza haranditse mukurikire Satani azi neza mwumve neza umugambi wo kuremwa kwacu kuki Imana none yashyize umuntu mu isi kuki umuntu nawe nubwo agize umugabane kuki umuntu nawe umuntu ahuriye n'abakuru 24 kuki umuntu Imana yamuremye ari munsi y'amarayika ho hato ntabwo byari gusuzugura umuntu ahubwo umuntu yari ahawe ikuzo ridasanzwe byo kugira ngo azajye kuziba icyuho cyasizwe na Satani n'abamarayika mwumve abahanuzi n'abami page 300 paragraph ya 3 Satani azi neza ibyaha yateye ubwoko bw'Imana gukora kandi abarega avuga ko kubw'ibyaha byabo bikuriyeho uburinzi bw'Imana bityo akavuga ko afite uburenganzira bwo kubarimbura avuga ko bakwiriye gucibwa ntibagirirwe ubuntu n'Imana nk'uko nawe byamugendekeye Yesu aratugushe mu byaha atangiye kuremenga yuko turi umugabane we ariko mwumve aravuga ati mwumve icyo Satani abaza Imana mu ijuru aravuga ati mbese aba nibo bantu bagomba gufata umwanya wanjye mu ijuru oya hari abantu bari gusoma aya magambo ngo mube abagabo bo kugaragaza yuko ibindi gusoma namwe muri kubisoma mwumve Satani ukuntu abaza Imana mu ijuru mbese aba nibo bantu bagomba gufata umwanya wanjye mu ijuru ndetse n'umwanya w'abamarayika bifatanyije nanjye Satani arabizi ko abantu ari bagomba abazatsinda ari bazajya mu ijuru bagasubira mu mwanya we Satani arabizi neza yuko Imana itaturemye idusuzuguye Imana itaturemye iducisha bugufi Imana itaturemeye kwicwa n'ibigeragezo biri mu isi Satani arabizi neza yuko Imana yaduhaye icyubahiro kuba yadushyize mu cy'abamarayika kuko mu Abaheburayo 2 yanditse ngo icyubahiro Imana ha abantu kubarutisha iki abamarayika Imana yadushyize mu cy'abamarayika itadusuzuguye ahubwo yaduhaye icyubahiro
cyuko umwanya Satani yahozeho mu ijuru, umwanya abamarayika bacumuye bahozemo, twebwe Imana turemye turi icyambere, turi isi idasanzwe idushyiraho turi biremwa bigenje gute bidasanzwe ko twabisomye, nitwe biremwa byitwa abantu byonyine. Nubwo ndi kuvuga ngo andi masi aba biremwa bitacumuye, ibyo biremwa twaje ko byitwa abamarayika, ntabwo byitwa abantu, ntabwo bimeze nkanjye namwe. Twebwe Imana turemeye umugambi mwiza. Imana turemeye kugira ngo nidutsinde ibigeragezo, nidutsinde ibishuko, nidutsinde icyaha, tuzabashe kuvanwa mu isi tujye mu ijuru. Kandi tujya mu ijuru ntabwo tuzaba abantu basanzwe, ahubwo Imana izadusubiza mu mwanya Satani n'abamarayika be babi bahozemo. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Bantu b'Imana, mbega ukuntu kunesha ari iby'agaciro, mbega ukuntu kuba Imana twifuriza gutsinda ari inyungu kuri twebwe, mbega ukuntu Imana tubwira ngo nuko mube mukeretse ko so muje akiranuka, Imana ibitwifuriza ibyiza, mbega ukuntu Imana tubwira ngo mbega ni mu gihe mutubangwa muri Kristo Yesu, aba ari ibintu by'igiciro cyinshi cyane kuri twebwe. Imana iratwifuriza ibyiza. Imana kubera turemye mu isi ni ikintu gikomeye cyane, ni umugambi mwiza cyane. Kansome mu gitabo cyitwa Story of Redemption, page ya 19 aranditse ngo mukurikire, ni amagambo nayo meza cyane aryoshye. Data wa twese, Satani amaze gucumura ajugunywe mu isi, data wa twese yabajije umwana we ati, mbese umugambi wacu wo kuba umuntu yatuzwa mu isi tuwukomeze? Mukurikire, kuko Satani, Imana yaribonye yuko Satani agiye kumanukira ku isi kandi umuntu azagushwa, umuntu amaragushwa azakora icyaha, maze data wa twese abaza umwana ati, mbese uyu mugambi tuwukomeze, umuntu akomeza tuzwe mu isi? Umuntu yagombaga kubanza kugeragezwa. Mukurikire, umuntu yagombaga kubanza kugeragezwa ngo Imana ibone ko yumvira amategeko yayo, kugira ngo umuntu abashe kubaho by'iteka ryose. Kugira ngo umuntu amara kumvira amategeko y'Imana azabashe kubaho by'iteka ryose. Story of Redemption, page ya 19. No aya magambo ndi kuyasoma. Umuntu azabashe kubaho by'iteka ryose. Maze bigende bite? Noneho urakoze anyure mu ruganda rwo kugerageza. Umuntu namara gutsinda ibigeragezo, Imana izamufata imuvane mu rwego ngo arimo, imushyire mu rwego rumwe n'abamarayika, ahindurwe amere nk'abamarayika kandi abane nabo mu ijuru. Haleluya! Mbega amagambo aryoshye. Imana yateguye umuntu imushyira munsi y'abamarayika, igendere kugira ngo umuntu namara gutsinda, Imana izafate umuntu imushyire mu muryango w'abamarayika, kandi umuntu abane n'iki? Abane n'abamarayika. Aya magambo yo tugiye gusoma tunagana ku musozo, niyo magambo navuga ngo ari bukureho umuntu wese urujijo. Nta muntu uri busigarane urujijo yibaza ngo koko se abantu bagomba kujya gutura mu ijuru? N'ubundi hano muri kino gitabo cyitwa Story of Redemption, page 19, kandi amagambo yanditswe mu rwibutso n'integuza rwo kuri tariki 29 z'ukwezi kwa gatanu, n'amagambo yanditswe mu cyamagana 1900 aranditsemo. Muyakurikire ndabasabye, ni meza cyane araryoshye, nigeze cyane no kuri status yanjye WhatsApp, ndayakunda, no kuri Twitter nayo twitinze kenshi inshuro nyinshi. Aranditsemo, mukurikire. Icyuho cyasizwe mu ijuru, turi hamwe? No, yararyoshye. Icyuho cyasizwe mu ijuru na Satani n'abamarayika be baguye, kizazibwa n'abazaba bacunguwe n'Uwiteka. Haleluya! Imana kubera tugize abantu yaraduhemukiye cyangwa yaduhitiyemo neza? None kababaza, mu kubyara dukeneye kubyara abantu bazarimbuka, cyangwa dukeneye kubyara dufite misiyo imwe yo kubyara abantu bagomba kuzava mu isi bakajya mu ijuru? Hari umuntu umwe Imana yateguriye kuzarimbuka? Hari umuntu umwe Imana yateguriye kuzarimbuka? Ntawe. Umuntu wese Imana amuteguriye kuzajya mu ijuru. Kubera icyo cyasizwe mu ijuru, ibaze nawe 1/3 cy'abamarayika uduhumbagiza inzovu inshuro inzovu. Nize math physique, ariko uyu mubare ntabwo nabasha kuwukora. Uramutse umaye ikigeragezo ukambwira uti ale kugira ngo weze diplome, njye guhereza ikigeragezo, ukambwira hano mu byashu gice cya 5, namwereka mbahere icyo kigeragezo ndebe ko mu gitsinda. Ibyashu 5:11
ndareba numva ijwi ry'abamarayika benshi bagose ya ntebe na bya bizima n'abakuru, umubare wabo wari inzovu, inshuro inzovu n'uduhumbi n'agahumbagiza. Uyu mubare ni kangahe? Kandi uyu ni 2/3 gusa, nukuvuga ngo hari 1/3 cy'abangaba cyagenje gute, cyagiye. Iyi mibare nta muntu wapfa kuyibara. Nukuvuga ngo abantu bose bazavukira mu isi byari umugambi w'Imana binyuze mu kororoka, nkuko twabisomye ko abantu bavanwa mu isi, abo bantu bose uko bakabaye bakaba mu isi bakajya mu ijuru. None intego yawe yo kubyara ni iyi? Ese nge nawe twavutse intego yacu yo kuba mu isi ni iyi? Ese wowe nanjye tutari twabyara twashaka, intego yawe yo gushaka no kubyara ni iyi? Ni ugushimisha umubiri? Ni ugushaka se gukemura ikibazo cy'irari? Ni ugushaka se kubaho mu isi muri likse n'ubundi buzima? Cyangwa urashaka kugira ngo ufite intego nawe yo kuzajya gupopulating ijuru? Ufite intego yo kuvuga ngo Imana nanjye nkoreshe kugira ngo nzaturukemo umuntu byibura umwe uzajya kuziba icyuho mu ijuru? Ariko mbega umugambi mwiza, mbega ukuntu abantu baramutse basobanukiwe iki cyigisho byabagirira umumaro, mbega ukuntu abantu baramutse basobanukiwe iby'inama y'agakiza byabaryohera, mbega ukuntu umwuka w'ubuhanuzi usobanura iby'inama y'agakiza ikarushaho kumvikana. Abantu babashwe kuvuga bati ibyo ni ibya Madamu White dusomeye, twebwe tunamwemera, ndabizi hano kuri rubuga hari abashyitsi, nanjye ubwanjye hari inshuti zanjye nararitse, reka dusome no muri Bibiliya kugira ngo turebe. Tugomba kubyara turi mu isi kuko uwo mugambi uzarangira hano mu isi gusa. Mu ijuru ntago abantu bazigera babyara. Mu ijuru ntago abantu umurimo abantu batakoze mu isi uzarangirira hano mu isi, ntago mu ijuru abantu bazigera babyara, ntibazanashaka. Niyo mpamvu babwiye ngo intego yo kugira ngo umuntu ashake cyangwa abyare agomba kuyikora ari hano mu isi. N'uwabyaye agomba gutangira kurerera Imana mu isi nk'umuntu ufite misiyo yo kuzavana umuntu wamukomotseho mu isi akamujyana mu ijuru. Niyo misiyo yonyine. Reka tusome muri Luka kugira ngo mwumve mutajyaho amagambo ya Madamu White. Dusome muri Luka igice cya 20 umurongo wa 34. Luka 20:34 handitse ngo cyaranditse ngo Luka 20:34 haranditse ngo Yesu arabasubiza ati abana b'iyi si bararongora. Kuvuga ngo abana b'iyi si ni ukuvuga ngo nabaryari muri kino gihe mbere y'imperuka. Abana b'iyi si bararongora bagashyingirwa, ariko abemererwa kuzagera muri ya si yindi, ni ukuvuga ngo ni mu ijuru cyangwa se mu isi nshya, bakaba bakwiriye no kugera mu kuzuka kwa bapfuye, ntibazarongora kandi bazashyingirwa kandi bazaba bagishobora gupfa, kuko bazamera nk'abamarayika, bakaba ari abana b'Imana kuko ari abana b'umuzuko. Haleluya. Reka nongere mbabaza, mu bitabo byose by'umwuka w'abantu twasomye twabwiye yuko abantu b'Imana bamaze kunesha ibigeragezo bazahindurwa nk'iki? Bazahindurwa nk'iki? Sons and daughters of God twabisomye. Umuryango w'abantu numara kujyanwa mu ijuru uzahinduka iki? Abamarayika. Urakoze cyane Elise, Imana igumugisha. Urakoze na Pauline. None murebe na Yesu, abantu babasha kuvuga ngo yari amagambo ya Madamu White, yari kotize ibitekerezo byo ko abantu bajya mu rwanya babipinga. None mwumve mu ijambo ry'Imana batuye ko abantu nibamara kugira mu ijuru uzahinduka nk'iki? Ngiye kujya kuyasoma Luka 20:34. Yesu arabasubiza ati abana b'isi bararongora bagashyingirwa. Murumva babasha gukora uwo murimo Imana yashyizeho wemewe, ariko kugira ngo babyare cyangwa se bororoke kandi barera abantu kuzabavana mu isi babajyana mu ijuru. Niyo purpose yo kubaho kw'abantu mu isi, nubwo abantu benshi iyi ntego itagegerwaho. 35. Ariko abemererwa kuzagera muri ya si yindi bakaba bakwiye no kugera mu kuzuka mu bapfuye, ntibazarongora kandi bazashyingirwa. Ndi gusoma Luka 20 Jasper, Luka 20:34. Kandi ntibazaba bagishobora no gupfa, ko bazamera nk'abamarayika. Urumva batangira abantu, ariko nibagera muri ya si yindi bazahindurwa iki? Nk'abamarayika, bakaba n'iki? N'abana b'Imana. Abana b'Imana, urumva ya synonyme yuko ari abamarayika, kuko ari abana b'umuzuko. Amen. Uburujijo ntirwavuyeho kweli? Imana ntitwigishije, Imana ntitweretse urukundo dukunda binyuze muri uyu mugabane w'abakuru 24. Imana isobanukiwe icyatumye isi yaciremwa nyuma, ndetse tugashyirwa no ku isi turi biremwa bitandukanye n'ibindi biremwa byose biri mu isanzure. Mbega ukuntu Imana dufite umugambi mwiza. None se muntu w'Imana, ubayeho ibigeragezo birahari, ubayeho wifuza gutsinda ibigeragezo? Tubonye ukuntu Satani ajya yigamba ku Mana iyo twaguye mu byaha. Twabisomye muri page ya 300 abahanuzi n'abandi. Satani iyo tuguye mu byaha ashaka kutuvuga ko turi umuhigo we, abasha kuvuga yuko turi abantu be, bitewe nuko avuga ngo aba nibo
uzansimbuza ukabajyana mu mwanya njye n'abamarayika banjye twahozemo. Murumva yuko usomye mu mwuka w'ubuhanuzi ukabihuza n'ibyo Yesu yavuze birahura rwose. Madamu White nta hantu na hamwe yigeze anyuranya n'ijambo ry'Imana. Abantu benshi bajya bafata amagambo amwe namwe bitewe n'uko udasobanukirwa, bitewe no kutiga neza umwuka w'ubuhanuzi, bakavuga ngo hano yanyuranyije na Bibiliya, hano yararengereye, hano yakoresha imvugo ye ya kimuntu. Ndagira mbabwize uko inongere mbihagarareho, nta hantu namwe Madamu White yigeze anyuranya n'ijambo ry'Imana, nta na hamwe. Ibyo mbihagazeho pe. Reka tugane ku musozo. Amagambo yanditswe mu gitabo cyitwa Medical Ministry, page ya 99 haranditse ngo, tugana ku musozo ubanza n'amagambo ngiye gusoreza yanditse ngo, uyu munsi hari abantu bashyigikira ukwizera kwabo bakavuga ko mu isi nshya abantu bazashyingirwa bakanarongora kandi nyuma bakanabyara, ariko kubizera Imana kandi bakizera inyigisho ya Bibiliya, bakizera ibyanditswe byera, ntabwo bashobora kwizera inyigisho nk'iyo yuko mu ijuru bazarongora bakanashyingira kandi bakabyara. Oya, inyigisho ivuga ko mu isi nshya abantu bazabyara ntabwo ishingiye ku inyigisho y'ijambo ry'Imana ry'umwuzuro ryahanuwe. Ijambo rya Kristo rirahagije kandi rirasobanutse kuri iyo ngingo. Mu ijuru abantu bazongera gushaka? Oya. Mu ijuru abantu bazongera kubyara? Oya. Kubera iki mu isi abantu babasha kuba bariho nk'abariho muri nk'abantu tubasha kuba mu isi tuzi ko turi gukora activite zo mu buzima busanzwe mu isi, nko gushaka, kubyara, gushyingirwa, tukibwira yuko turi gukora inshingano zo mu buzima, ni etape mu buzima abantu bagomba gutera no kurera. Ariko bantu b'Imana, Imana dushyize mu isi kugira ngo tuneshe nk'uko Kristo yanesheje. Kristo yanesheje, yego, ibyashize 3:21. Kristo yanesheje ajya mu ijuru. Natwe Imana irifuza ko twanisha ko Kristo yanesheje kugira ngo tuzajye mu ijuru. Ibigeragezo bituri imbere, intambara, ibyago bituri imbere, Imana irifuza ko twabinesha. Muntu w'Imana, ukeneye kurwana intambara nziza, nkeneye kurwana intambara nziza zo kunesha. Dukeneye gusenga amasengesho yacu ari kuri focus, amasengesho asengera kugira ngo Imana iduhe imbaraga zo kunesha ibyaha. Ndabizi neza ko hari abantu basengera iryo sengesho, birirwa basengera intege nke zabo, birirwa basengera intege nke zabo, birirwa basenga bati, Mana dore mfite intege nke kuri kino kintu, Mana dore ngira uburakari, Mana dore mvuga nabi, Mana dore ndasambana, Mana dore ndabeshya, Mana dore ngiye cya 10, Mana dore sishyikira umurimo wawe, Mana dore ndikunda, Mana dore ndabeshya, Mana dore mvuga nabi, Mana dore ndanegurana, Mana dore ndangana, Mana mba mu moko. Hari abantu rwose bari sincere basengera intege nke zabo, batandukanye n'abandi bavuga ngo erega n'Imana irabibona nikomeze, erega n'Imana irabibona izanjyana mu ijuru meze gutya. Ntabwo Imana izigera isubiza mu ijuru umeze nka Satani. Ayo magambo narasomye mu ntambara ikomeye. Ntabwo, kuko aramutse agiye mu ijuru afite icyaha nubwo cyaba kimwe, icyo cyaha cyazi developa hakongera kamera, wazahinduka Satani, isi kongera ibintu bikongera bigasubira inyuma bigatangira nk'uko bimaze imyaka 6. Imana izagera mu ijuru abantu banesheje, kandi abantu bazajya kongera kuziba icyo Satani n'abamarayika bagenje gute bari barimo. Imana igufashe ubwo usengera intege nke zawe, Imana igufashe ubwo ugiye guhindura icyerekezo cy'amasengesho yawe. Gusengera gufungura kw'insengero ni byiza, ariko iyo siyo nshingano yawe ya mbere kuruta gusengera gukira k'ubugingo bwawe. Gusengera igihugu ni byiza ko cyagira amahoro, ariko iyo siyo nshingano yawe ya mbere kuruta gusengera gukira k'ubugingo bwawe. Gusengera guhabwa Mwuka Wera ni byiza, ariko iyo siyo nshingano ya mbere ko itorero rya Mwuka Wera kuruta gusengera ubugingo bwawe. Gusengera Ted Wilson na General Conference ni byiza, ariko iyo siyo nshingano yawe ya mbere kuruta gusengera gukira k'ubugingo bwawe. Mu gihe ugiye guhindura icyerekezo cyo gusengera ubugingo bwawe, Imana igufashe kugira ngo urwane intambara nziza, uyu mugambi mwiza wo kugira ngo natwe Imana izatugira abahagare isi itaracumuye, tuvanwe mu isi tujye mu ijuru. Ndagusabira kugira ngo sinzakure mu rurembo rwo mu ijuru, nawe unsabire kugira ngo ntuzambure, mu izina rya Yesu. Reka dusenge Imana. Mana yacu, turagushimiye cyane, izina ryawe ryiza, izina ryawe rikiranuka rihabwa icyubahiro. Mana, turagushimiye ku bwa Yesu. Turagushimiye ko Yesu kubw'umusaraba yatse Satani ubutware bw'iyi si, akaba atakibasha gusubira mu ijuru, akaba ataduhagarariye. Tugushimiye ko duhagarariwe na Yesu, umutware kandi intwari ku rugamba. Tugushimiye ko wanesheje. Turakwisunze kugira ngo natwe uneshereze muri twebwe. We kwitwa ushobora byose ngo ariko ibyo kuduhindura bikunanire. Tugaye imibereho yacu Mana kugira ngo duhindure, utweze,
kandi imiryango waduhaye mu isi turakwinjiza kugira ngo utubashe kwitegurira kuzajya mu bwami bwo mu ijuru. Tugushimiye ko watugize abantu, tugushimiye ko wanadushyize mu isi. Tubonye ko ari umugambi mwiza cyane. Twajyaga twitotomba tuvuga tuti iyi si irimo ibibazo, iyi si turayirambiwe, iyi si. Ariko tubonye ko ari umugambi mwiza cyane watumye tugira abantu. Ubwo ubisobanurira intekerezo zacu turakwinjiza kugira ngo duhe kunyurwa nabyo. Kandi inkuru nziza utubashe kugeza ku bandi. Udufashe kugira ngo by'iteka ryose imiryango waduhaye mu isi, tubonye impamvu yo kubaho k'umuryango mu isi ni ukugira ngo umuryango utegure abantu bazajya kuziba icyuho mu ijuru. Uhereye kuri twe twumvise kino cyigisho n'abandi bantu bazacyumva, udufashe kugira ngo Mana dutegurirwe kuba abantu bazajya kuziba icyuho mu ijuru. Uturinde kuzaba umwana wo kurimbuka, udufashe kugira ngo twe n'imiryango yacu Mana tuzabashe kuzatumbagira kino kirere tujye mu ijuru. Nsabye Imana Data mu izina rya Yesu, amen. Amen. Imana ibahe umugisha kandi Imana iduhe byiza. Ejo ndabararitse nk'uko nabibabwiye, ubu ngubu twize umugabane umwe mu migabane 3 ijyanye n'ibyiciro tugiye kwiga. Reka umuyobozi wa gahunda dusezerere, tumaze gusenga, twatize yongere kumugira neza 15 Imana idufashe kugira ngo baduhe amatangazo asigaye. Ndabareka kugira ngo ejo tuzaze kare, murarike abantu, kandi rwose n'umuntu wakurikiye kino cyigisho kuzasiba kugira ngo n'indi migabane isigaye tuzayumva. Urugwamo wacu Yesu Kristo bana mwese mu izina rya Yesu, amen. Umubwiriza wacu ari muco, Imana nyiramahoro imugire neza kandi imwongereze impano yiwe kandi imuharire ibyaha byiwe mu izina rya Yesu Kristo. Reka dukurikizeho amatangazo kuko umubwiriza yamaze kudusengera. Itangazo rya mbere, turashimira abitabiriye amasengesho n'abakomeza kuyitabira. Dukengukiye kandi twakiriye n'abaje ubwa mbere ari bashasha. Icyo tubasaba ni ukugira ngo tubone nimba tubona abashyitsi bashasha baza kwifatanya natwe. Hano hari byandika muri comments, kandi nabo twamaze kubakira. Imana ikomeze kubahira. Itangazo rigira kabiri ni uko gahunda yo gusenga mu gatondo ikomeje. Tukaba turi ko twiga amahame 95 yo gutsindanishizwa bwo kwizera. Tukaba tugeze ku ihame rya 11, naryo rikaba rivuga ngo icyaha ni cyangwa se ni ukuvuga kubaho utandukanye n'Imana, ngo niyo ntandaro y'ibyaha mu bwinshi. Nabyo bikaba bisobanura ngo ni ukuvuga gukora ibikorwa bibi. Nabyo ejo mu gatondo tubahaye ikaze kugira ngo tuzorisangirire hamwe. Imana irushijeho kutwigisha. Tukaba dutangura nk'uko bisanzwe saa 11 zo mu gatondo n'iminota 30, tugasoza saa 12 n'iminota 30 kuri Telegram group yitwa Amateraniro Online. Tubahaye ikaze mwese. Itangazo rya gatatu, ugira ikibazo ku cyigisho kiba gitambutse yandika ikibazo yagize muri akacandikira umuyobozi wa gahunda cyane akacandikira umwe muri coordination team, nayo ikaba igizwe Tite Mireille. Ibibazo byabajije byabyo bikazotangwa ku isabato inyuma ya saa 6. Itangazo rigira kane, twagomba kubamenyesha ko guhera ejo gufungura urusengero ni saa 9 zuzuye, kugira ngo kuva saa zuzuye habe hari yamaze kuhashika, kugira ngo gushika saa 9:20. Saa 9:30 ni umwanya w'umubwiriza
gutangura tubasabye kubahiriza amasaha, kubahiriza igihe mu kuzinduka. Imana nyenamahoro itweze twese. Twongera kandi no kubamenyesha ko ibi byigisho aya masengesho mu gatondo tuyakorera kuri Telegram ikaze. Reka rero nishimire kandi coordination team mu buryo Imana yabakoresheje, twese yadukoresheje, nuko dushimire mwese twabanye, tukaba tubifurije ijoro ryiza. Imana nyenamahoro irushijeho gutweza, nuko badushiremo indirimbo y'amajana 266 dusohoka tuva mu rusengero, nuko turane n'Imana. Murakoze.